Jenoside yakorewe Abatutsi abaturage b'Akagari ka Maranyundo inshuti zacu kugira ngo mubyemerere uyu mwanya tuwufate mbere y'uko dutangira igikorwa cyacu cy'uyu munsi mubyemerere mu ngejuru tubanze twibuke inzirakarengane ababyeyi inshuti Abanyamata bishyinguwemo inzirakarengane ndetse ari naho hashyinguwemo inshuti abavandimwe ababyeyi bacu twibuka nonaha kuri site ya Gisunzu nyuma turaca isengesho ari naryo dukurikiza mu kanya nyuma y'isengesho turakira ijambo ry'ikaze n'umuyobozi w'umurenge wa Nyamata nyuma y'ijambo ry'ikaze turakira indirimbo y'umuhanzi nyuma y'indirimbo y'umuhanzi turahabwa ikiganiro amateka amavu n'amavuko y'amacakubiri yabaye muri iki gihugu cyacu nyuma rero turaza guhabwa ijambo n'uhagarariye urumuri famiri muri Maranyundo ndetse ari na bo bateguye iki gikorwa tukaza indirimbo y'umuhanzi nanone turaza kandi kwakira ubuhamya bw'umwe mu barokotse jenoside yakorewe Abatutsi by'umwihariko bari bari hano kuri iyi site akazi indirimbo y'umuhanzi tukakira ijambo ndetse nyemere rero nk'ikize mbahaye cyo kuyobora gahunda ntangirane n'umuhanzi aba ari gutangira akaririmbo indirimbo ndetse ari nayo kwinjiza mu gikorwa cyo kwibuka umuhanzi hano kuri uyu musozi twawubayeho turagiraho amatungo yacu tuwukoreraho ibindi bikorwa bitandukanye ariko uyu munsi tuwujeho kugira ngo turirire abacu tubaborogere nk'uko ijambo ryawe ribivuga Abisirayeli bahuye n'akaga gakomeye baratatana baricwa baraborogerwa baranirwa natwe abanyarwanda twahuye n'ako kaga gakomeye bwoko bwacu buricwa buratotezwa ariko wadusigiyeho kugira ngo tube imbuto kandi iyo mbuto uyikuze izere izagire ibitontome ni twebwe turi hano Mana tugushimiye uburyo waturinze mu busa n'ubusabusa ukaba uduhurije kuri uyu musozi benshi kuberukana
tukiri abana tukiri impinja bandi duherukana kuri uyu musozi tuburagiriraho ariko uyu munsi wongeye kuduhuza emera rero umuhango ugiye kubera ahangaha kwibuka bacu ababyeyi bacu bakuru bacu barumuna bacu inshuti zacu abavandimwe n'abaturanyi twabanye bakicwa bahorwa uko bavutse uko baturemye n'uyu munsi rero niwe mana itanga ihumure humurize imiryango iri hano humurize imitima yacu wabwiye Mose ngo uzamujya imbere kandi uzagendana nawe uzamuha ihumure ry'impande zose kandi uzamuremuza amaboko yawe kandi uzamurinda gutsikima mu mutima natwe abari kutugenzereza kuko turi abo waramiye turi abo wahetse turi abo wagendanye kuri uyu munsi uduha umunsi wo gukomeza gutekereza ku bacu bagiye kandi we mu ruhande rwacu ntihagire usitara ntihagire ukomereka nubwo ibikomere biri mu mitima yacu abacu barapfuwe ntitwabashyinguye ariko turagushimira yuko waduhaye kubashyingura mu mitima yacu turabagendana amanywa n'ijoro turabahetse rero uyu munsi twaje kugira ngo twongere twibuke kubonabona abangonaniboneye kuri uyu musozi imirambo yagiye iboneka kuri uyu musozi mwami uduhe kwihangana muri ibihe kandi uduhumurize utumare intimba urinde abana bacu waduhaye kuzahura n'akaga nk'aka ngaka turagushimiye ko waduhaye igihugu gihire kandi ukagiha amahoro ukacyuzuza amahoro ukazuzuza umutekano komeza uturinde kugira ngo abana bacu batazahura n'akaga nk'ako twahuye nako ahubwo bakomeze bakurire imbere yawe bajye bakuramya bagusingize kuko ari cyo badusigarije turagushimiye rero uyoboye gahunda uyobore abari buvuge biriya biganiro by'uburyo bwose uko gahunda yateguwe biri hagati muri twebwe tugushimiye ibyo byose tubikoze amahoro yawe yadusasire imbabazi zawe zitworose mu izina rya Kristo Yesu dusenga twizeye mu gihe nk'iki twibuka abacu bazize jenoside yakorewe abatutsi ngiye kubaririmbira indirimbo nise mfite ibanga ni indirimbo ikubiyemo ubuhamya urupfu mama yishwe mu gihe cya jenoside ku itariki 16/4 1994 numvise iryo banga ari byiza ko risangira n'abanyarwanda bose
ijambo ry'ikaze ry'umuyobozi w'umurenge wa Nyamata bwana muyobozi Kanyamakanya. Mbanje kubasuhuza kandi tubihanganisha nyakubahwa umushyitsi mukuru inzego z'umutekano nyakubahwa uhagarariye urumuri famiye ndetse na bagenzi banjye umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kamabuye, umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Mayange n'abandi wenda baba baje harimo ndeba hafi kuko ndabona imbere ndetse n'abandi baje uyu munsi hano kwifatanya natwe kuri uyu munsi ndetse n'abaturage b'umurenge wa Nyamata mwese ndabashuhuje. Turabashimira kandi ko cyane cyane urumuri famili n'abandi barokotse kuko iki gikorwa ni igikorwa cyiza cyo gukomeza kwibuka noneho tukibuka n'umuzo dushimira n'ababarokokeyeho kuko bakomeje kwirwanaho ndetse n'abariho nabo gushimirwa kuko byageze aho ibitero by'abicanyi birabaganza ariko abariho nabo gushimirwa. Turashimira kandi ubuyobozi ku bw'igihugu leta yacu kuba twongeye guhurira hano, murabizi ko twari mu bihe bigoye bya Covid ariko kuba twongeye kuba duhurira hano ni ibyo kwishimira kandi kwibuka tuniyubaka ni byo by'ingenzi. Turashima kandi by'umwihariko uko nari nabivuze aba baje gufata umugongo baturutse hirya no hino ntibari kubura ibindi bakora ariko kuba baje hano nabo turabashimiye. Turashima rero ndashima Grace ndetse na Pasiteri kuko nibo batubimburiye kandi nabo bakoze. Ntabwo rero kuri uyu munsi biba byoroshye kugira ibyo umuntu avuga ariko muri rusange twakomeza gushima umuhate abacitse ku icumu ndetse muri rusange bakomeza kwiteza imbere n'abandi muri rusange nk'uko igihugu kibidushishikariza. Twanashima kandi mu by'ukuri leta yacu uko nari mbivuze aho yakoze bwabaga kugira ngo ubuzima bw'abacitse ku icumu bukomeze kubungabungwa. Aho turashima ibyagezweho harimo kubakira amazu abacitse ku icumu wenda biraza kugarukwaho ku buvuzi bw'ibanze. Turashima kandi amashuri kuba abantu barabaye
yarabashije kwiyoboka bakiga ndetse bakaba bakorera n'igihugu mu buryo butandukanye ibyo rero nabyo ni byo kwishimira ndetse tukanizeza n'abakize bicumu ko n'ibindi bizakomeza kugenda bigerwaho muri rusange rero numva nabaha ikaze kandi dukomeze kwibuka twiyibuka murakoze umuyobozi w'umurenge wa Nyamata amagambo meza ahumuriza tubwiye kugira ngo hari icyo nababwiye cy'umwihariko nuko pastor dusengere hano nawe n'undi barokokeye kuri uyu musozi icyo nacyo ni icyo kwishimira ndagira ngo rero umwanya tugezemo mwiza ni umwanya wo kwakira ikiganiro cy'amateka ikiganiro twateguriwe na Muzehe Nkurunziza Francis tumusabe atambuke atugezeho ikiganiro yaduteguye murakoze cyane abandimwe inshuti famire bayobozi banyuranye bari aha ubuyobozi bw'akarere n'izindi nzego zose z'umutekano n'iz'ubuyobozi zindi barakomeza basabye gutanga ikiganiro ku mateka ya Jenoside yakorewe Abatutsi muri iki gihugu cyacu n'ubwo biba byoroshye umunsi nk'uyu ahantu abantu baba bahuriye kwibuka abavandimwe n'inshuti bashiriye muri iki gihugu by'umwihariko kuri uyu musozi wa Mabenga ntabwo ngiye biburyorohere kubera ko uyu musozi niwe navukiyeho bashyize kuri uyu musozi hafi ya bose ndabazi ntibinyorohere ariko ngiye kugerageza uburyo bushoboka ushobore kubisobanura neza Jenoside ntabwo gisubiramo kubisobanura abanyamategeko barayisobanuye impuguke mu mateka barayisobanuye kandi yaranemewe ku rwego mpuzamahanga n'abayihakana bakabibeshya irasobanutse neza ko jenoside yakorewe mu rwanda yemewe n'abanyarwanda iremerwa n'isi yose gusa iki kiganiro ndagira ngo kize kutugeza ku bintu bibiri bikomeye kumenya ko jenoside yabayeho n'uburyo yateguwe hanyuma tukanagerageza gusobanurira abantu ko nubwo jenoside yabayeho ariko abanyarwanda bagomba kubaho kandi bakabana abibeshya bashaka kubakoma imbere ngo bongere bagarure mu byabaye bakaba nta mwanya bafite muri iki gihugu uretse ko nabo nta nyungu bazabikuramo bazakuramo igihumbi ndagira ngo iki kiganiro gishyire mu buryo butatu icya mbere abanyarwanda babanaga bate mbere y'umwaduko w'abakoloni u rwanda rwabayeho rute icya kabiri abakoloni bamaze kuza habaye iki hakozwe iki byagenze bite noneho tuze no kugera mu gihe cy'intangiriro rero ya jenoside nubwo yabaye muri 1994 ariko kubabaye kuba umusozo byateguwe kera jenoside n'ubuyobozi bwa u rwanda mbere y'ubukoloni abanyarwanda barwanaga bari bene kanyarwanda babanye neza bumvikana bagura igihugu cyabo ndetse n'abo batsinze bakayoboka kandi nta maraso yagiye amereka nyuma y'icyo gihe abanyarwanda babanye neza cyane
ndasubira ku kintu cyo bita amoko. Amoko abantu bayururiyeho kandi bari bafite icyo bagamije, yo ndaza kubisobanura nyuma y'umwaduko w'abazungu. Abanyarwanda bari bene Kanyarwanda bagakora imirimo inyuranye, nk'uko nawe wabyara abana bawe bagakora imirimo inyuranye, baza gukora imirimo inyuranye ituma bitwa ibyo mu Rwanda bise amoko ariko bitari amoko. Abatutsi barabose, abo bise Abahutu baje kubyara abo bita Abatwa basaruraga imbuto ku gasozi ariko bakanabumba nyuma baje no kubumba birakomeza. Ndaza kugerageza ntagiye kure cyane no gusobanura mu mateka y'u Rwanda, nza kubasobanurira ukuntu umuntu yabaga Umututsi akaba yaba ari Umuhutu. Ariko nta muntu n'umwe ndumva w'umushambo wabaye umusigano ibibako, nta musigano wabaye umucyago ibibako. Kubera iki? Kubera ko ari bwo bwoko nyabwo bw'Abanyarwanda ariko baramutugunye kuko bitaje kubonera. Hari abahutu b'abacyaba, hakaba n'abatutsi b'abacyaba n'abatwa b'abacyaba. Hari abahutu b'abasinga, hakabaho abatutsi b'abasinga, hakabaho n'abahutu b'abasinga. Warangiza ukambwira ko umwe yavuye gusinga yabariyo. Ah, uruyagacande ukaka kubisimya kandi nabo ntabwo mwabyemera. Ntabwo aribyo bakaza bavuga ururimi rumwe. Murebe uduhugu duturanye ari ubwambe ucyambuka Kagitumba ugakubita nta mavuguru n'ubw'ikinyambura wagenda ibirometero ijana ukakubita nta mavuguru n'ikinyambura. Ndagira ngo twe tujya kure, ntabwo ndi bubajyane kure cyane ngo mbajyane uko Abanyarwanda, uko uwitwa Buzizi, uko uwitwa Busyete yabaye Umututsi yari Umutwa. Ntabwo ndi bujya kure, ndajya kubashyira hafi y'iwacu. Njye nabwiye ko navukiye i Maranyundo. Ndagira ngo ntange urugero ku muntu witwa Sebafanga ka Gashumba, dore bari batuye hepfo aha, hepfo atari kure cyane. Sebafanga ka Gashumba yari Umutwa. Sebafanga mu gihumbi kimwe magana cyenda cumi na kabiri ahakwa ku muntu witwa Gakarasi wa Simbaburanga. Atuye ino ariko agumana umutwa Sebafanga rero dore ko ubundi nicyo kikwemeza ko Abatutsi baraboroze ati ko nabaye Umututsi bakomeza kunyita Umutwa kuki. Baturutse hari Kayumba Kayigamba na Mwonyi bari batuye hirya y'iwabo. Nyiramivumbi yari Umututsikazi araza gushaka muzana hari Maranyundo. Amaze kugushaka Sebafanga bakomeza kumunenga, bakomeza kumunenga. Sebafanga biramubabaza gukomeza kunenga. Narakize Abahutu n'Abatutsi basangira njyewe bakansiga ku butwa, kandi hari Abatutsi nduta n'Abatwa nduta. Sebafanga umuntu witwa ntabwo izina rye ndaza kuryibuka ariko ni mwene Rukeramihigo. Ni Abasinga bari batuye hepfo ahangaha nabo Sebafanga Muhigo ndaza kumwibuka. Niba atari rwa Sirobo ni Sekarobo, umwe muri bo muri bene Rukeramihigo. Amuhaye amaze kumuha inka Sebafanga ati noneho mbonyeho nturuka kwikura ku butwa. Abwira Sekarombe tuze n'inzoga. Niba Sekarombe ari we rwa Sirombe n'umwe ariko nzagibuka neza nzayubahiriza neza. Bavaga indi muri bene Rukeramihigo ahita
amukura tuzaza n'izobe gukuru gatsi uri gutwara inka yake ndamuha umunsi arenga y'izoga amaze kuzenga senga fangurumba yaramaze kumenyekana yari umutuzi atuzi inka ze zimaze kwitwa ingaju zari nka z'amagaju nziza abantu bakuru barutaho batinya bamuzigura bashobora kuba baradusazanye nasanze dushira atumira abatutsi n'abahutu bamurenaga atumira segitira cya mushenge atumira rukeramihigo se wa muhungu yahaye atumira rwa gaju rwa gacundo atumira burumbuki atumira na rwasagabo rwa biruta atumira mbonigene n'akagina ka senyamana ubu ni abahutu bari batuye hepfo atumira mukwidigiri na digidigi mukuru arabatumira ati muzaze nabonye inzoga muzaze kumusura baraje bamaze kuza segafango ubundi abatwa bari barendaga bagenera umuheha wabo hari bapfunduye inzoga arayipfunduye uwayimutuye arayinywa atarayisogongera amaze kuyisogongera segafanga afata ijambo ataranywa ya nzoga abaza segitira ati segitira cya mushenge ntutuze nka bita ingina ndazituza ese ntuzi nabi rukeramihigo ntutuze nka bita abanywera ati ndazituza wagaju ntutuze ayo neza abarera zipfa zihe zituka naza kuzituka abakiriya ntutuze abahire ubwo turazituza urumbuke ntutuze ibirezi ubwo turazituza wasanga ntutuze agataba rumwe ubwo turazituza mukwidigiri ugira imwe ubwo toya ngo nigeni ugira imwe ubwo toya nigidigi ugira imwe ntibazongere ati kuva kuri uyu munsi se gafanga ka gashumba ubu twari bamutaye umuheha arawuvunagura bamuha umuheha asogongera izo gasangira n'abandi se gafanga atuba utwo munsi kuva kuri uwo munsi segafanga umututsi kera hanyuma segafanga abaye umututsi ashaka umugore w'umututsi kazi nyiramivumbi baramuza benshi ntabwo ari ibyo nshakisha bya kure amaze gutunga inka haza indwara yadutse mu Bugesera muri 54 indwara yatewe na tsetse abanyabugesera bayitaga kongoresi ariko burya ni indwara ni tsetse burya muri tsetse zifite amoko menshi hari iyo bita tripanosomiasis congolensis tripanosomiasis vivax tripanosomiasis prucei congolensis ikaba yaramaraga inka bavuga ko ari abanditsi bamwe nkanjye ntaremeza neza bavuga ko yaba yarazanywe n'abazungu kubera ko abantu bugesera tubaza kubisobanura icyatumye bashobora kuba barazanye tsetse segafanga muri 54 inka zirashira mwiza abatutsi bose b'i Bugesera zimaze gushira segafanga abura akazi abura icyo akora ariko akaba yarazi umwuga wo kubumba inkono asubira kubumba inkono umugore we nyiramivumbi w'umututsikazi w'i Kayumba nawe kubera ko yari yashobewe yiga kubumba umutwakazi yajyaga atwara inkono turi abana tumureba hariya nk'uko umuntu ava ku bwoko umwe akava ku bundi ninde gucyaha wavuye ku bucyaha umusinga ibyo tubanze tubyumve neza ariko reka dusubire inyuma gato abanyarwanda barabanye kugeza igihe mu 1884 abazungu batangiye gukoroniza afurika bahuriye mu nama y'ahantu hitwa i Berlin iyo bita conference de Berlin cyangwa se Berlin conference muri iyo nama bagabana afurika bagabana afurika u Rwanda rwabugiri yari yaraguye bararugabanya igice kimwe bagiha ubwongereza mbese bari ubwongereza bwari bwabongeye uganda bagiha uganda ikindi gice bagiha ababirigi nabwo baragitwara u Rwanda rusigarana ku gato ariko nanone ikintu gikomeye cyatumaga u Rwanda abazungu batararwumvise ngo bararwemere neza ni ikintu cyoroshye cyane icyo kintu kiburira ni kuzimwe
The Rwandan kingdom is the most organized kingdom, being militarily, socially, and politically in the whole of the intercastal countries. Nukumango, Ugani Burguanda, Gani Yuku di Kome, parmi les royaumes les plus connus en Afrique centrale, le Rwanda était le plus organisé. Il parlait une même langue. Ils avaient une même culture, une culture identique, ce qui facilitait le roi du Rwanda à bien gérer son pays. Je ne vous dis pas que nous avons pour Rwanda, nous avons dit que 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 nous avons bavuga ururimi rumwe bafite umuco usa kandi bikanorohera n'umwami wabo kubayobora kubera ko bamwumvaga bose bakamwumva kimwe. Ibyo ni ibintu byerekana ko u Rwanda rwabayeho n'Abanyarwanda bakabona neza. Abazungu rero baje kugabana bagabanyije Afurika, u Rwanda bagasiga ari gatoya, ariko bafite amato kazika kuko u Rwanda ari igihugu cyari gikomeye, bagombaga gukora uko bashaka. None u Rwanda ruhabwa Abadage. Abadage muzi byako byabagereke mu ntambara mbere y'isi, u Rwanda bararunyagwa bajyagwa na Tanzania, noneho basigarana u Rwanda n'u Burundi baruragiza ababiriki. Yabaye indagizo icyo bita mandate mu Cyongereza. Hanyuma ababiriki bafata u Rwanda, ariko babifata atari koloni, babifata ari nk'akantu kabegamiye. Babonaga ari akantu ko kugira gusa ngo bahawe na Roni kugira ngo ibarindire bayirindire utwo duhugu, ariko ntibakitayeho cyane. Hanyuma mu gihumbi kimwe magana cyenda na gatandatu hadutse ibyo bitaga porogaramu y'umuntu witwa Mutema. Mutehawe yazanye ikintu cyo guhindura imikorere, imiyoborere, administration. Arangije akuraho abayobozi b'umwami yashyiragaho, akuraho imiyoborere yari iriho, ndetse anyaga abafutu n'abatutsi. Bamwirukana mu Rwanda, u Rwanda rusigara rugendeye kuri programme ya Mortera, niho haziye ubuyobozi bwa chefferie territoire na sous-chefferie. Ubwo mu Bugesera hano nagenda kumuha referense ku Bugesera kugira ngo abantu barusheho kubyumva. Mu Bugesera, Bugesera bwabaye territoire. Territoire na ku Bugesera bwabaye chefferie. Territoire yari ya Kigali. Hanyuma rubaye sheferi ukagira sous-sheferi icumi. Izo sous-sheferi icumi ndagerageza kuzibuka, wenda nzagerageza mbaze n'abandi bamfashe kuzibuka. Ariko izo nibuka muri zo harimo sous-sheferi ya Maranyundo, sous-sheferi ya Kayumba, sous-sheferi ya Kabazi, sous-sheferi ya Kibungo, sous-sheferi ya Shyara, sous-sheferi ya Kindama, sous-chefferie ya Ngeruka na sous-chefferie ya Burenge. Hakabamo sous-chefferie ya Gashora
Asu shoferi yacugaho. Abayobozi nibuka bamwe ari sibibuka neza ariko maranyondo barwagara rwa mfizi ndemeze yorwa na kayumba kanaje yorwa na ruka kaza rwa misegenya ishara yorwa na simba buranga rya gakara rwa buhihi wayoboraga kindama kayumba karwa nyomba yoboraga burenge kimanuka yoboraga gashora karekezi ka sebahutu ayobora kibugabuga ni ibyo nukugesera bwari guteye nyuma rero ya morteha haje kwimara udahigwa imitekerereze y'abazungu izana icyo bise amacakubiri yazanye ibintu by'amoko muri 30 abazungu bazanye ikintu bita ibuku ibuku yari indangamuntu indangamuntu nk'izi dufite ubu ngubu ariko yo bashyiragamo amoko ndetse hakabamo hutu tutsi twa umuntu yabaga umututsi ryari bapfaga kuba wurura inka wagira inka eshanu ukaba umutwe utagira inka na gace nta naho ngira ngo uzazikura ukaba umutwe nk'uko abantu babashyize muri ayo moko ubwo urumva hari abantu ujyaganira na bamwe bati se kuki Bugesera hari abatutsi benshi ni uko habaga inka nyinshi Ubugesera uko mubuzi abenshi nuko abari abantu bakuru baraha ntabwo bwari butuwe ryari ishyamba ishyamba kandi ribereye ni ukuvuga ngo abagiraga inka babaga n'abandi bo hirya mu bindi bice abari batuye mu Rukaryi abari batuye za Bwanacyambwe abari batuye Induga bazajya Bugesera bagwije inka ubwo bagahita b'Abatutsi n'umuhutu wabaga yazigwije nk'uko buvura izina rya buvura aho yari kure rya Segafanga ni uko yuvuye abo bantu akava ku butwa kuba bamwitiye guvura ni naho uwitwa Rubayiza rwa Munyangondo yavuye ku butwa ajya ku Bututsi muri umuntu we muri gandi wari ufite inka eshatu asigara ku butwa ako ku butwa guvura nako Rubayiza w'Umututsi muri 1961 umuhungu we witwa Mpendwa Nzi ashaka kuba burugumesitiri wa komini igenda arigerageje barangura ati wari umutusi ntushobora kuguha ubuyobozi ati ndagira nte yibuka ko cyari abigeze kuba abahutu ajya kureba se ati rwo rubaye ko muri ganda ari umuhutu munyangondo data sokokuraga warasigaye ku buhutu wewe wabaye umutusi ati ceceka none se urashaka ati ndashaka kuba umuvesitire kandi wabwiye ngo ni umutusi ati reka nkore iki ndamapfa umutusi ateraniye gashora hagenda kubayiza asaba ijambo mbona abaryo aramubwira ati ntushobora nubwo wagira uti bati nyamuntu uri abaturiye n'umututsi ageze aho mbona abaryo aramubwira ati reka kure tuvuge arahaguruka ahagarara ku meza arababwira ati baturage ba parimehutu muri aho baraceceka ati ko mucecetse baturiye n'umututsi ntashobora kuba parimehutu arangije bati uravuga iki ati ndagira ngo mbabaze bati nitwa nde bati witwa Rubayiza Rwanda bati rwa Munyangondo Munyangondo w'umuki bati w'umuhutu uri ese muri umuntu wajya muri gande ni iki bati ni umuhutu none se agiye kukikunyita umututsi bati buri wese ati nagezwe umututsi n'abatutsi kuva kuri uyu munsi nsubiye ku buhutu bwanjye bakongera amashyi baramwakiriye Rubayiza abaye umuhutu Mpendwa Nzi abaye burugumesitiri abahungu be barwaga idade na ngombwa ibyo bakoze hano ry'amata murabizi bishe abantu by'ibyo nuko umuntu ava ku buhutu imyaka 30 agasubira ku bututsi cyangwa se umuntu akava ku bututsi imyaka 30 akaba yaba umuhutu kubera ubukene n'ibindi cyo kibereka ko y'amoko atarapfe kugira agaciro hanyuma rero nkikomeza ababiligi bakomeje kubakira kuri ubwo buryo bw'amacakubiri bagenda bayubaka buhoro buhoro bashyiraho abatware b'abatutsi birukana ab'abahutu mu mashuri hakabaho amashuri y'abatutsi y'abantu babaga banditswe ko bagomba kuyobora n'abandi bagomba kujya mu iseminari ariko hose bagenda bubaka amacakubiri noneho mu ntangiriro za 50 niho haziye iyi nkubiri y'Afurika yo kwigenga Rudahigwa rero urumva yari umuprogresista abijyamo abigiyemo ahuye na Banyerere ahuye na Mutesa umwami w'Ubugande n'abandi baravuga ati twe kurwanira ubwigenge
babazanira pati jone batazi uko bayiteka
hanyuma akabiteka nabi ikabatera guhita babazanye ibindi bita ibipolici polici niba byari iki byabivanze n'ingano n'ibindi abantu bakabiteka twamenye uko babiteka bari barimenyere kwinywera amata barimenyere kwirira ibiryo byiza ibyo bintu byose babashyiragamo ntibanagiremo n'uburyo bwo kubigisha bimwe birabanza birabamara bakimara hano imyaka ibiri itatu ingenzi ziratera ziva ziraza abatutsi barayacikwa noneho hariya murora huzuye imirambo bagira ngo nsobanure impamvu navuze yuko abatutsi b'i Bugesera n'abahutu baho babanaga neza bitari noroshye byo binoroshye gukora jenoside hano mu Bugesera cyangwa ubwicanyi mu Bugesera kubera ko abatutsi n'abahutu bari bakibanye ndabahindira muri 1963 hano hepfo hari hatuye umuhutu witwa Rugirande bwa Senyamana Bugirande bwa Senyamana yari yaranze kuba parimutu abari nani mu matora abaye akiva ba burugumesitere Bugirande yatoye rinara n'abivuga arayivugira umunsi imyenzi zisubira i Burundi Bugirande yapfanye na Gahigira yari uwarukeramihigo se badana bapfiriye umunsi umwe bishe Bugirande saa munani Gahigira bamwica saa cyenda hepfo hariyo mvuye aha Gahigira ari umututsi Bugirande ari umuhutu kikwereka ko abanyabugesera ibyo bintu by'ingengabitekerezo bagiye babibubakamo buhoro byari bitaranzamo ngo bibajyemo n'abarundi bigeo kagenderaga ku kintu bita feredaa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 
Baba Rindi, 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 Baba
gate ati waramusaba gute ati jero ndati ati ni twabarusha imana barukera urumba umuntu tabiri Sizeri akwa diyo ni sana kubeta. Yeni Amerika. Ubwo bose baje kwaje gukora umuganda guturuka hariya kwirebera kwa rwayo kwa babirinda baje gutema rukora ntambara yose n'ikari agashaka kose batageze zitazakuruza batema rukora ntambara zabayana bayigeza kubirinda bafata indi bara mu Rwanda rwa rwo rutema babigeza hariya munsi ya mbyo ubwo bari mu kanyenzi yezu n'ibyo nyine ni ukuri n'imitekerereze yabo ariko mu by'ukuri aho hose ngo bagendaga bacumaga gukora ntambara bagendaga bagwa ku mirongo y'abantu benshi 53 ibyabaye Bugesera murabizi nacyo abantu barahizwe abandi bahungira ku mashuri y'Imaranyundo ibyo byose nange naragiye ariko abantu bahari hano barabyibuka uko nitotezwa by'abatutsi ariko ndagira ngo ngaruke inyuma gato gato icyo abatutsi Bugesera Atayo ukaga bazungu neza bakamera nka musinga buriya ujya wirinda kurubwa mu kire tutsi bugezera bari abakire bari bafite inaza nibumve neza abazungu ntibabemere bakabwira kujya gukora umuganda kujya gukora uriya muhanda murora wakozwe n'abantu abo tutsi bakanga bakajya kwiragira inka zabo ibyo abazungu barabibona bati zina zo zituma badusuzugura ngira ngo niyo mpamvu bavuga ko bahazanye tsitsi Icyakabiri bakabategeka buriya hari ibintu batazi ikintu bita umugogoro baza kuba n'abasaza bakuru barutoba tuba tugura umugogoro icyo ari cyo umugogoro kwari ukwikorera amata
urakoze muzeye mu nziza amateka adusangije ngo hajemo no gutanga batemonyaje zimwe na zimwe z'abantu tuzi guhitamo ni ukwacu kandi kuri ubu abanyarwanda turimo turahitamo neza twese turi abanyarwanda kandi ntekereza ko ibyo twabayemo aho byatugejeje uyu munsi turi hano yaba yikunda cyangwa akunda tugeze mu mwanya rero mwiza bamuzaniraga ibyo kurya rimwe na rimwe
kubera guhinamirana ibyo kurya ntiyabishoboraga agahinda ariko kenda kumushengura umutima mushiki wabonye urwo apfuye narwo atari rwiza amukura mu nkoba bamusubiza iwe ngo azapfane akimara kugerayo na mushiki we bicaye ku ibaraza ngo nibura yenda babe baruhuka murako kanya ibitero biba biraje bivuza amafirimbi byiruka nka biza bibasanga mushiki we yiruka nka gani yo mu ishyamba undi nawe yiruka asimbuka urugo agani yo mu masaka muri metero nka magana abiri kubera nta mbaraga yaje gutsikira agwa mu muringoti bamufatiramo subiza mu rugo kwa muramwe ageze yahahurira na mushiki we babaryamisha hasi uko ari babiri barabazirikanya na muramwe wabahishaga amburu saba bakorera hufiro bacaniro muhoro bashaka kumuka tugabonge ariko imana nayo yakinze ukuboko baramushoreye yambaye ubusa ngo bajye kumwica bageze mu nzira umwe aravuga ati ubundi turajya he mwaretse tukamwicira aha ngaha uw'inyuma mukubita impiri mu mutwe agwa ku imbere uw'imbere nawe amukubita umuhoro ku rutugu agwa hasi baramutemaguye mu mutwe barigendera bamujugunya mu mwobo wari uraho amuwe na mushiki we baje kure aho bamwiciye basanga ntiguhitira muri wabo baramuteruye ijosi rigw'imbere aranabigutaka cyane mushiki we aramuheka musubiza mu rugo yamaze ukwezi ntamutabona nta n'urushinge
tira gibyatsi bakamusiga umutwe warabyenge haratangiye kubora iyo yashimagamo yazamuraga inyama bamusukaga amata agahingukira inyuma Shikiwe nawe ati ndaramira ubusa n'ubundi urapfa nyuma y'ibyumweru bitatu inkota zamare zahamusanze ziramufata zibwihuse zimushakira imiti ibyo kurya ndetse n'ibindi ubungu baraho yari yubatse turashima Imana yo yabashije ku saraba bantu bagiye bacamo bigeze mu mwanya uko bamushyitsi mukuru wo kwakira ijambo ry'uhagarariye maranyondoro muri famire reka musabe bana musenya imana atambuke tugezeho ijambo yateguriye abicarano by'umwihariko famire ukaba ari nyakubagiye yakoze umuyobozi wa gahunda nyakubahwa umushyitsi mukuru ku rwego rw'akarere ba nyakubahwa bayobozi ku nzego zitandukanye namwe ba nyakubahwa ndetse bavandimwe mwaje kudufata mu mugongo muri ibi bihe bitoroshye turabashimiye tubashimira uyu mwanya mwaduhaye tubashimira uyu mwanya mwafashe kugira ngo muze twifatanye twongere gufata mu mugongo abacitse ku icumu rya jenoside yakorewe abatutsi basigaye hano kuri uyu musozi wa Maranyondo ndetse tuze no guha icyubahiro abavandimwe inshuti ababyeyi batuvuyemo tutabishaka rero nkabashaka kubabwira mu ncamake amateka cyangwa uko uyu musozi turiho wari uteye imbere ya jenoside yakorewe abatutsi ndetse n'ibyawukoreweho ariko mu ncamake uyu musozi mureba ni umwe mu misozi miremire igize aka karere kacu Bugesera uri mu cyahoze ari segiteri Maranyondo yari imwe mu masegiteri yaratuwe n'abatutsi imbere ya jenoside benshi muri aka gace k'Ubugesera turimo nk'uko umusaza Nkurunziza yagiye abitubwira mu kiganiro cyiza yaduhaye mu gihe rero cya jenoside ni hamwe mu hantu habanje kugeragerezwa jenoside kuva muri za 1956 gutyo uko imyaka yagiye ikurikirana kugeza ubwo inkotanyi zafataga
intwaro zikaza kuza igihugu ni hamwe muri 92 naho habereye igerageza rya genocide ndetse muri icyo gihe nk'uko muhareba urebye hano haruguru ni umusozi muremure wajyaga witorezwaho n'abari urubyiruko rwa CDR ndetse na MND bitwaga interahamwe bazaga kwitoreza hariya mureba hari ziri antene ku bajya babeshya ngo ntabwo genocide yateguwe ngo ahubwo ngo ni mbarutse yabaye ihanuka ry'indege wari perezida Habyarimana ariko ntabwo ariho ariko biri uko genda umuturage wari utuye aha narabibonaga nk'uko mubireba rero byaje kugera muri 94 ibi bice mureba hakurya aha ndetse no hepfo hani hamwe uretse ko ubungu batakiri muri Maranyundo haje kuba kandi kagari ka Nyamata y'umujyi ariko naho hari ibice byari bigize Maranyundo kuzamura hari mu Gatare kuza n'agasenga ndetse no hakurya hose hari abantu bahigwa baje kuzamuka rero bahurira kuri uyu musozi bagerageza kwirwanaho ariko ntibyaza gukunda kuko imbaraga zari nkeya abo bari bahanganye nabo bari bafite intwaro zikomeye kandi bari benshi barazamutse kuva mu matariki Senteri Muyenzi baturuka ku Murama baraza bose bateranira kuri uyu musozi bagerageza kwirwanaho ndetse nongera no kwibuka intwari muri bo barimo umusaza wa Rutuye hano Kanyenzi barimo umusaza Mugombandonyi babashije gukomeza gukomeza ibyo bitero ndetse n'abandi namwe bayobozi bacu turabashimira turikwiye ku mutima umutekano dufite muri iki gihe watumye twongera gukora cyangwa tukongera gukura kuko nyuma y'uko ibyo byose biba abantu baje gutatana hafite amateka yihariye yavuze bafite amateka yihariye abenshi bagiye basigara n'abana batoya n'abantu bari abana batoya abakuru bapfuye muri ibyo bihe navugaga bijwanaho abandi baza kuva mu kiliziya ariko abana bato babashije gusa n'abasimbuka basimbuka iyo mirambo bagira baje gusigara baza gusigara abandi bantu byakozwe na leta zisongoje imbere na nyakubahwa perezida wa repubulika ariko haracyafite n'ibindi byo kugerwaho wari dufite n'icyifuzo cy'uko hari abubakiwe amazu hari bake batarubakirwa hari abubakiwe imbere ariko n'ubu amazu yabo batishoboye b'abasaza dufite n'abakecuru arimo asenyuka twifuza ko mwakomeza kutuba hafi ndetse mukadufata no mu mugongo nk'uko n'ubundi mwabikoze abo bantu bakaba basanirwa ndetse bakaba baba hafi muri ubu buryo butandukanye kugira ngo tubashe kubafasha mu rugendo rwo gukomeza gukira no kwihangana ibikomere bafite haba ku mubiri ndetse no ku mutima turabashimiye rero kandi twongera gushima n'abavandimwe inshuti imiryango abaturanyi abo turi kumwe mwese mwabashije kuza hano uyu munsi ni ukuri Imana ibahe umugisha
murakoze senye imana mu ijwi ry'abahagarariye urumuri famire urumuri famire nanjye ndimo iyi ni gahunda twemeje ko izajya noneho iba nanone buri mwaka yabasobanuriye uturibuka jenoside yakorewe abatutsi ku nshuro ya 28 ariko mu by'ukuri ni inshuro ya mbere twibukiye kuri uyu musozi ariko twifuza ko natwe bizajya biba buri mwaka nk'uko byananiye rero mbere hose byagiye bigorana guhuza abantu kubera ingeri nyinshi ariko ubu ntekereza ko byamaze gushoboka kandi bizakomeza munyemerere mpamagare bwana Mukamarutoki Boniface nk'umwe mu barokokeye hano kuri uyu musozi wa Maranyundo atambuke adusangize ubuhamya bwe murakoze nitwa Mukamarutoki Boniface niyo mazina yanjye nanjye ni umwe mu barokokeye hano Maranyundo nari ntuye hano kuri uyu musozi ngiye kubasangiza rero ku mateka y'ubuzima twagiye tunyuramo budafite icyizere cyo kubaho ariko imana ikaturokora rero nk'uko umubyeyi wacu Nkurunziza yatubwiye amateka ayo mateka ntugiye kubasangiza ukuntu yagiye angiraho ingaruka bajya batubwira bajyaga bavuga ngo jenoside yatewe ngo n'indege ya Habyarimana yanditse ariko mu by'ukuri biriya ni urwitwazo n'ababivuga barabizi ko nta kuri kurimo impamvu mbivuze ndabitangira ibisobanuro kuko indege Habyarimana yanditse ku itariki esheshatu z'ukwezi kwa kane muri 1994 ariko ubuhamya ngiye kubaha buratangira muri 1963 urumva rero ko icyo gihe Habyarimana yari umuyobozi w'ingabo ku bwa Kayibanda ntabwo ibyabaye ibyagiye bitubaho ntabwo byatewe n'iyo ndege rero abantu bakajya bashaka kudusindikirana ngo bavuge ngo Habyarimana ngo indege niyo yabiteye ni ibintu byateguwe kuva kera reka rero nanjye navutse mu mwaka w'igihumbi magana cyenda na mirongo itandatu na kabiri hanyuma mvukira ahahoze ari muri sheferi ya Nyantango muri komine bwahitaga bwakira muri perefegitura ya Kinigi icyo gihe niho twari dutuye niho ababyeyi banjye bari batuye hanyuma muri 1963 ababyeyi bacu barishwe babica iyo ndege bavuga nta yari yahanutse hishwe data hitwa data wacu hitwa sogokuru bitangira ubwo kuba imfubyi rero ubwo kuva muri uwo mwaka wa 1963 abo babyeyi bacu barishwe batemaguwe hanyuma njye nari mfite umwaka umwe mvutse hanyuma baza gufata umukecuru wanjye baramutwara ametse nawe bajya kumwica ariko bamugejeje aho biciye umugabo we n'abagabo babo na sogokuru baravuga bati se ubundi
uyu muyu kwa umugore muramwikiriki ntaka kanyego kakana ko tukici abazeyi bundi makikiriki ko nundi ndari zakici ariko ubwo birumvikana byari umuteguro w'Imana kwari ukugira ngo nzabe nicaye hano mbasangiza ku buhamya kugira ngo abashatse kuturimbura burundu bazabone ko ntawe urangiza imbuto y'Imana ntabwo bishoboka rero uwo mubyeyi wanjye baramugejeje nibanga mu nda barasigana umwe aravuga ati iki kigore reka tukice undi ati reka tubanze twice aka kana ngo bafashe baramubwiye ngo niyururutse umwana nkuko rero ya muhanzi aravuga aravuga ati umwana wanjye ntabwo umwururutse bati kuramo icyo cyana nicyo dushaka umubyeyi arabyanga baje gufata umwe muri bo amujijura ingobyi afata umujishi arawushikuza agiye kumfata ukuboko ngo anteme ndambura amaboko ngo anterure hanyuma ngo ndamusekera bimwe bajya batubwira nyine umwana ngo ni igisekera mwanzi ndamusekera aho kugira ngo mbese we yamara amaze ashaka guhita nkubita umuhoro mugenzi we amubwira ati sha ati uyu mwana uraramuka umwishe ubuzima bwawe bwose uzahora umwuka nuko yanditse yagize ubwoba kubera uwo mugenzi we amubwira ati uyu mwana usekera akubwira ngo umuterure ukaba ushaka kumutema ntabwo byoroshye hanyuma ntabwo byaregeye aho umukecuru wanjye baramufashe baramukubita baramunoza bamukuye n'amenyo yari afite amenyo y'uruhande rumwe yumva n'ayo mateka ndiho mvuga ni wowe yakubwiye urumva nari umwana w'igitambambuga nako iyo kwa mbere ko aribwo nari gitangira kwiga guhaguruka nyuma rero baramukubita bamukura amenyo bamusiga amazi ko yapfuye ariko icyo gihe nta kintu bantwaye ahubwo bamusize aho ngaho nyine bazi ko bamwishe baravuga bati iki cyane inzira izakica hanyuma umubyeyi ajya muri koma nanjye nigira ku ibere ndonka igihe kiza kugera rero aho akayaga kaziye yeguye umutwe yumva ntiyapfuye arabaduka aranteka turagenda rero ubuzima bushaririye gutyo n'imfubyi itagira umuryango ariko twabayeho ngo twari abana bagera kuri batanu umubyeyi wacu araturera turakura twaje kuva aho ngaho twari dutuye twimukira ahandi mukuru we hari ahantu yari yarashakiye agenda amugana ndamushimira yagerageje kutwitaho cyane adutiza ahantu ho gutura ku
kubera ko bacu bari bahatwirukanye twari abantu bifashije ntabwo twari dufite ibintu byose nk'abantu nyine bari bakeneye kwiyubaka twari umuryango ukomeye ariko baduca amaboko twabanye rero n'uwo mubyeyi ubwo icyo gihe ni muri 63 mvuga kuva muri 63 twarabanye nawe tugeza muri 74 ariko muri mirongo irindwi na gatatu Habyarimana afata ubutegetsi ubwo nabwo barongeye baradusenyera twari tumaze kwiyubaka barongera baradusubira turongera dusubira hasi ubwo nk'uko bari baradusenyeye muri 63 bakatwicira ababyeyi bakaturira inka nubwo nyine barasubiriye muri 73 rero ahari nanavuze nicaye reka mbanze nanabisobanura bitaza kugira umuntu bivuna kuvuga mpagaze nkamara umwanya ntabwo byashobokera kubera igikomere mfite mu mugongo niyo mpamvu nasabye agatebe nihanganye rero nta kundi niko bimeze hanyuma icyo gihe twarahavuye muri 74 turongera dutangira ubuzima bushyashya twimukira inaha mu Bugesera turaza dutura hepfo aha kuri umusozi wa Manyanga turongera turiyubaka tugura amasambu tugura inka turatunga n'abandi bose turongera ubuzima burakomeza ariko kubera ko nubwo twubakaga twiyubaka abari bafite umugambi wo kuturimbura bo babaga bafite ibyo bateganya twaranabibonaga kuko buriya iyo ubana n'umuntu uramureba ukamenya icyo atekereza gusa twebwe hamwe no kwizera imana cyane twumvaga yuko nta muntu wakwica undi cyangwa se ko imana yakwemera ko abantu bicwa ngo bashyire mu gihugu niko twizera batangiye kutureba ingwe ngo inyenzi zateye ukabona hari ibimenyetso bigaragaza ko hashobora kuba jenoside ariko turagumya tubana nabyo muri 92 hagikoze igeragezwa duhongera Nyamata tuvuga ngo nitujya mu kiliziya nta kintu dushobora kuba twaragiye rero tujya mu kiliziya ndibuka hari umuzungu w'umutariyani kazi yakoze ubuvugizi ko abantu barimo kwicwa barimo kutwicisha inyota bashaka kutwica bakatumara ariko bakoze tiribe kugira ngo bamwice ubuvugizi kuko yavugaga yahamagaraga hanze muri rone kugira ngo itabare muhagaze imbere bakoze akantu bakubise kuri pipitire abantu turiyubakorera igipangu kigeze imbere igiti cy'ipapayi cyurira kigeze hejuru bakoze amakuru batangaza bamwe si imbere ya gisanzu rimwe bari mu kubise yikubita hasi yubamye bamurasira irindi rya kabiri arongera guhagarara biba birarangiye abasirikare bari bahari baraza n'abapadiri abapadiri baraza baramuterura baramujyana narareba kandi mu giti hanyuma abasirikare baza kuvuga ngo
umuntu murashe ati yarari hepfo hanga batungura tukeho n'irindi baragenda bamwambura imbunda baramutwara bamujyanye isi mpasi icyenda na kane rero itangira aha ngaha bamaze kuvuga yuko kugenda imana bapfuye twabateye ubwoba mukuru wanjye arambwira ati shanti tubigiye kutwica urubuga rero njyewe ntabwo nzapfa rero ateragaza ko bose bagiye kutwica bose ati babaye ibikoko barimo barica abagore bafite imihoro n'imiheto n'ibintu byose byicana akana kakanga kundegura karambwira ko gisubirayo ndagashimira cyane ubwo rero nkiraho kuri uwo mwana yaje no gukora ibintu bikomeye cyane turi muri gacaca yashinje musaza we avuga ati wanyiciye umwana hari umwana ngo yambuye nyina barangije kura kwibera amuheka amujyana aragenda aramuhoza amuhoza amaraso aramuheka amujya umwana we bukeye umusaza we araza asanga arimo arakomeye usanga abandi bari bahari tukamubwira ngo guhangana n'abashakaga kutwita kwirwanaho barwanye umunsi wa mbere turabirukana bashaka kujya mu kiliziya igitwe basambura bati bagiye guteramo gerenade turahageze turabirukana turabamenyesha kubageza igitagata turagaruka ariko kubera ko haje abasirikare inyuma benshi baratuganije birumvikana abantu baricwa kwa kundi barabica kuko turirukanka turatatana ubwo rero naje kugaruka hano maranyanja ndi kumwe n'umugore turaza tugeze hano mu gisunzu twari tumaze kunegekara cyane nkubwa nti rero sigara hano ngiye gushaka ahantu nakuru tuzi two kunywa ndebe ko hari n'icyo kurya nabona uri wurananiwe yari atwite inda nkuru ndavuga nti wowe uba wicaye aha arahicara ariko ndaza utuzi maze kutubona mushyiriye ngezeyo nsanga hari abantu benshi bagishijwe arirukanka aramanuka gitingi mu kigoma tuburana gutyo aragenda niho bamwiciye banamwishe nabi bamusatuye bamukuramo umwana nuko niko byageze niko babivuze abaduhaye ubuhamya baramusatura baramwica nyine birarangira ubwo naragarutse maze kumubura tuburanye ndabuzajya muri segiteri yari aha ngaha ndurije hejuru hari ibitafari bubakaga butisi hari ibitafari binini bya 20x40 bashyiraho n'igipande n'ibindi ndagenda mera nkaryama hejuru y'igikuta icyo kizu rero cyari gifite purafo iyo purafo cyari cyarasenyutse abantu bakajya baza kuhahiga ubu rero ndi hano mba nishimye kubera ko bameze nk'uri iwanjye icyo kizu rero nakibayemo iminsi myinshi abantu bakajya baza bakagera hasi bagashaka kurira ngo bajye hejuru hari n'uwazamutse ageze hejuru araza atamuzi araza ageze hejuru agiye gufata igiti ngo yinjiremo igiti cyari kirimo umukungugu mwinshi aranyerera bagenzi be bamubwira kuri gushaka ati ubundi utagira ubwenge we yajya muri iki kintu agiye kwikubita hasi ngo baramufata bamusubiza hasi
hari harimo umwe muri bo aravuga ati ariko shatse ngoye n'inyenzi nayo kuko nagashije ati ngewe umuntu wanjye wo kuba hasi avuga ngo yamutemo ngo kuva ku manuka akajya agenda ate mu buhoro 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 kugeza igihe arangiza akaguru akongera akarangiza akaboko aravuga ntibagiye kunyica nabi kabisa kuko amahirwe ntabwo bambonye byarangiye bityo n'iminsi narumaze nagerageza kwihuta kugira ngo ntarambirana mu minsi narumaze ni byinshi warambura ngira ngo yamara nk'amasaha abiri ariko reka mbine naje nahaboneraga amakuru hari umugabo witwa Azariya yari konseye yari afite akabari hano bagendaga ku ibereshi yageze ku nzu bamenye gushakamo kugira ngo numva y'abantu bigeze bicara inyuma y'inzu bakavuga abantu bishwe nza kuvuga umunsi umwe kuko bishe abantu bagera ku icyenda yegera bakeya ngo benshi baba bamaze avuga ni uko bamaze hasigaye ngewe nigira inama yo kujya i Burundi nafashe inzira rero ndagenda inzira itoroshye ntabwo ndi buvuge byinshi kuko byatinda namaze iminsi igera kuri itatu mu nzira narabuze aho nyura kubera za bariyeri ariko kubw'amahirwe naragiye ngerayo ageze ku itariki 30 z'ukwezi kwa kane nabirebeye mu gitabo kubera ko iminsi sinabashaga kuyibara ariko nabonye banditse ku tariki 30 z'ukwa kane nibwo namenye kubara ibindi ntabwo byandebaga nabonaga bukeye gusa kuko akundi ko wa mugabo avuga ngo mbara bukeye ngira amahirwe rero mbona ndarokotse igeze i Burundi navuga byinshi ngo ari byo nsimbutse ariko kugira ngo ntirambirana reka ngarukire aho gusa nshimire ingabo z'inkotanyi zaturwanyeho ziraturokora kandi bakoze ubutwari bukomeye badukiza ingoma y'igitugu inkoramaraso zunamura icumu ariko atari bo babifitemo uruhare ahubwo uruhare rwagizwe n'inkotanyi ingabo zareze za RPA turazishimira kandi rwose turabashimira tubikuye ku mutima Imana ibahe umugisha namwe mwese mwanteze amatwi Imana ibahe umugisha murakoze ndabashimiye kandi mudufashe dukomeze kwibuka twiyubaka twibuka n'abacu turabashimiye ari imiryango yazimye tuzakomeza kuyibuka n'abandi bose tuzakomeza kuyibuka murakoze Imana ibahe umugisha Kamarutoki Boniface dusangiza ubuhamya bwe muranyemerera nanone twakire ni Dendereza John ni umwe mu bantu twari twifuje nanone ko aduha ubuhamya ariko kubera urugendo yari arimo ntiyari yabonetse none twamubonye turifuza ko nawe yagira ubuhamya dusangiza mu gihe kitari kinini nanjye mvuka hano maranye umwe wacu hano ku gahembe ngira ngo mwarebye kuri se y'ibibera ahangaha hariho muri fasi mu kamarutoki ariko nanjye mba muri muri famili ari no kuri gahunda yo kugira ngo mbahe ubuhamya ariko kubera ko nagiye mu gihe nagiye Tanzania ngeze Tanzania ntabwo mba mbona uyu munsi tuza kuvugana na telefone n'abandi bashaka kunyuzaho kuza gutanga ubuhamya ubu ngewe ndabona ntari kubona umwanya ariko Imana yafashije nanjye ndabishaka cyane n'ubu mukanya ngiye kuri sasa ejo bundi kwa kane nijoro nari natwe nagiye kuzana yabona yitwaye nk'indege nabwirije nk'umwaka nabishyize nagiye kureba amajeri numvaga ashaka kuba ndi hano nanjye twibutse kuri Maranyundo umuntu uri mu gihe ahangaha kugira ngo nanjye mbahe ubuhamya mu byo nabonye muri 1994 igihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi rero nk'uko muzehe Nkurunziza bivuze ntabwo nsubira ku mateka ya kera muri 1936 nibwo bishe ba data ibyo ntabwo njya kubisura kuko mwabyumvise bababwiye na jenoside yarabaye mwese murayizi ubu turibuka tuniyubaka twibuka jenoside ariko tugira ngo twibuke abacu bapfuye tugira ngo nanone abatanabizi babimenye kugira ngo icyo kintu cy'amateka cyose kuzongera kubaho mu rwanda nicyo byo nifuza nta kindi rero ndakubwira ibyo byo muri jenoside muri 1994 ku itatu na gatandatu ba data barabishwe bishwe n'abahutu
nibo babishye byari bivugira aho ngaho ntabari amacakubiri ni ubwoko bw'abahutu hariya bamuzeye nkunzi zatubwiye ngo ubirwe ngo babyitaga igisinzi ngo nimbarutso yabatangiye kera barabyigishijwe bivugira ngo bandi ubwoko bw'abatutsi barabibigisha babijyamo ntabwo ari indege Habyarimana Juvenal nyine ntibazirikana umushiri w'igisenyi ntabwo ari uwafashe u Rwanda rwose ngo Habyarimana yapfuye abanyarwanda bose basubire muri bene abo bateme ikintu kiba kibabaje ni ikintu kimwe turibuka ariko ndashaka no kugira ngo ngayeho gatoya ndaza kugaya ngayo abantu twari duturanye hano ntabwo mwatubereye imfura rwose mfite ikintu bimwe umuntu ajya abishyira mu mutima anabimenye abantu bacu barapfuye bishwe n'abanyarwanda bishwe n'abene wabo bishwe n'abantu bashyingiranye bishwe n'abantu bahanye inka inka zacu zabaga hari amayange zibana n'iz'abantu bose hano mu rusagara ariko ntibajya n'umuntu n'umwe bahisha ngo banamurokore n'ubasanga ngo bakamwica banaturukanye iyo ngiyo bagabana ubutaka rero ni abasogokuru bacu batubwira abo twasanze batari ba data bavuga ko bagabana kuri mape ya uganda bari batuye muri urwo gashari n'amure bahagarara n'abahutu barababana barasaba intambara nko kwa mugabo ushaka kuba umupolisi baraza bahabwa inka kwa muheto barahera kwa bica amakara bagira gute ariko kirangije ni ubuvuzi bakabica urumva ni ikibazo gikomeye cyane rwose biriya bintu abantu babiveho babyibagirwe bamenye ko bakoze icyaha ababisaba babisabire shyira ntambara ejo bundi niwo mbonye ntacyo mbabwira ntambara niwo waje hambere arambwira agiye kubona ngo naraje arazananye ngore arazananye ngo narakina ashaka kukubwira ni mirongo irindwi n'icyenda ati twigire hariya turagenda dukata hirya gato ndetse nka magana senyange ndetse bashaka kumurika intambara nagiye mu busaba imbabazi mbese imbabazi iki cyagiye n'igihe wacyagenda ashaka kukwica ni uko warakoze none imana yarangije ntabwo wanyishe urutsinda cyarwara ni iki kuko imana yarangije wowe gusa wabonye n'ubusa ujya kwica umuntu w'imana itandukanze rero reka mbabwire ukuntu ugiye byangirikiye muri 1994 ariko byatangiye 1992 muri 1992 niyo mpamvu wo kwitwaza indege Habyarimana muri 1992 yanatwaraga imodoka ntari umushoferi dufite imodoka mu rugo yakwaguze imodoka muri 1982 hariya muri centre de sante na germaine na 1986 rwo twaguze imodoka ya minibisi mu bikorwa dukunze ikibungo kuko dusize ari imodoka eshatu mu rugo hari mazida hari sauti hari na hiyasi ni nazo natwaraga ndetse nakoreyeho agategori n'ubufere mfite nayikoreye kuri izo modoka z'iwacu nabwo byari bikomeye kugira ngo ubone perime n'umututsi byari bikomeye cyane kubera ko perime yanjye ifite 1933 bari katorovesisi 1986 twakoze turi abantu ijana n'abandi dusigaye babiri kugira ngo utsinde umututsi byaba ari ikibazo gikomeye cyane nabwo kugira ngo nuko abantu dutsinze turi abantu babiri gusanga munsi umwe mu gihugu cyose bari nk'aho bakomeye byari bikomeye hanyuma rero muri 1992 ubwo inkotanyi zamaze gutera rwose ndashimira imana yadusigaye yaturokoye ndashimira ingabo zarapetse inkotanyi umuntu wese wakoze kiriya gikorwa imana izamuha umugisha nabo hari ababuze ubuzima bitanze kugira ngo tubeho barakoze cyane babibonye nyakubahwa perezida wa repubulika paul kagame kugira ngo ejo bundi kugira ngo dutangiza icyunamo nyamata nibwo basabye kugira ngo nze kubahama ubuhamya mbuvugaho n'igihe gitoya nongeye kubivuga mu gihe gitoya nubwo abantu byabonye mbabwire byose ntabwo biri bukunde ariko kubera ko bigaragara ko mwaka n'ubundi zabibabwira ntabwo bari babizi bajyaga bibuka nkajya hari ifoto za rusagara nkagenda nkabibabwira nkabwo bahita bibabwira ukuntu nihishe noneho se mbabwire n'ahantu nagiye ku mutozo ukuntu nazongera kwihisha se nkabwira ukuntu banshaga ku nsina banjiye ku nsina ndabona ikagubabwira ya nsina rindi bakomeza kubona ngo se bazajya bagenda barebe abagifite ingengabitekerezo bavuge ngo katubeho ubundi igihe yarahagaze byarangiye imana yarangije inkotanyi zarangije tumeze neza twariyubatse muri 1992 rero ubwo mine yaraturitse igapfa hariya igigo kigapfa haturitseho mine iturutse y'amajoro w'imana imodoka irahiye n'abagenzi hasigaramo umwana ariko bakumva ari witwaga bigambo abagenzi cumi n'umunani bose barapfa ndi i Kigali muri gare yari gare hariya mu mujyi nzamutse ngeze i Gahanga hariyo nk'aho witaga kwa Musa mpurana n'imodoka y'abasirikare yari irimo umusirikare w'umupira witaga Shitani barampagaritse kubera ko hano muri korosi ndakomeza ndagenda ubwo ndabwo ibibwira ibyanjye bibi bya jenoside byinjira mu mugenda amakuru mugenda amwe yakurikirana mwumve ubuzima abantu baba barayemo mwumve urupfu abantu bapfuye umuntu bakaguhiga bakagutoteza yewe nubwo bigeza na benigira bamaze no kumfata na benigira yewe ni mushaka mwinshi n'ubundi wagira ngo cyaha kimwe cya damu na yewe cy'inkomoko kubera ko n'abadafite ngo bapfuye ubu nabo bapfuye barengana noneho turagenda ngeze kuri Nyabarongo hariya hariho hari umuhanda w'itaka nari mfite imodoka ya dayihatsu imodoka ikabatera ivumbi ihoni honi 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 honi
usanga hariyo bariyeri hari abasirikare bari uko tuzanye nitwa wikaga gafaramu ashyira abereye mu muhanda arazanyungura ati bakujyanye gako barakwishe habaye ati nibo bateze mine ariko ubwo nanjye makumba nayumviye muri gare ko bavuga ko ejo bateze mine sena nahageze imodoka hari hakiye karimangingo agiye kuzanirwa n'igigima yanjye imodoka yacu yari mu igaraje kubera ko nta mushoferi wari wakoze imodoka yateranyije karimangingo narwa n'igigi baraduhatura ati noneho ubwo imodoka yanjye iri mu igaraje ntabwo turabona umushoferi utwara iyi modoka bansanga hariya mu mabuye hari aho bita ku myembe tugiye i Kigali tugiye nibwo iyo modoka karimangingo niwe wagiye Mayange yari umukuru nawe nta perime yageraga kwa n'igigi yari umuturage wari uyegereje amasaka ngo ugatembera ngo uzi imodoka ariko ibyabaye aho ngaho ngo muri Inyenzi ni ibintu bikomeye cyane ubwo baratuzanye batugejeje kuri komine dusanga aho rwambuka bafite lisiti bagahamagara ni Dendereza ajya hariya karimangingo ajya hariya rwanigigi ajya hariya hazamo n'agahima hazamo na Rwampungu agoronome hazamo umuhungu witwa Mudesi wo kwa Garamama hariya epfo muri Rukora bagiye badushyize igako maze ikigo cyose bata yose barakubise barakubise murashaka kumara abahutu muragira gute barakubise bageze aho ngaho badushyira ahantu muri gereza dutegereje amajoro w'imana kugira ngo azaze ngo ari utwishya kubera ko noneho ndagira ngo umuntu uzajye mu kiba uko ushaka iriya ku rugamba mu Mutara intambara ikavashinga nayo bakabura ukuhaza kandi nawe ukababwira ati aho bantu ntimubice nijye uzaza mbice noneho byamara kugera nimugoroba nk'uko n'umuntu ajya hanze mbese basubiye nk'abanyururu kagaruka tugasanga mu cyumba harimo imambo zo kuza kutubamba haza abasirikare n'inzu bafite kumva barakomanze none amahirwe twagize nagiye mpamvu ushaka kugira ngo bano bantu mwumve ukuntu umuntu aba imfura nagiye Tanzania nari nzi ko ndi gutumira Silasi kugira ngo aze aha ngaha mu Murenge Silasi wo umusirikare kwa Habyarimana yari umuhutu w'umunyaruhengeri ariko yicaye inyuma y'amabuso arasenga aravuga ati Mana nsengeye aba bantu ndi umurokore abo bantu bagiye kubica none hagarara kuri aba bantu ariko abantu batuye mu Rusagara bavukane twahanye nk'abakingiranye haba bakajije ubupfura na Silasi nta furesha utuye nyabagendwa rwose iki cyaha ni icyaha kiba ku mutima ngira ngo nigeze kubabwira icyaha cya Jenoside ntabwo kizashira ariko biba byiza gusa nshimira y'umwe ko abantu babatubanye neza ariko abantu bahemukiye bene wabo ntabwo biba ari ibintu ntabwo ari ugupfura nigeze kugira ngo kubacira umugani baranseka hano hepfo twakoze mumbabarire none nza kubabwira ko buriya icyaha no gusura byari icyaha mu bantu wicaye mu bantu po ugasura nibyo ni icyaha none reba kwica umuntu byo urumva n'isakirerewe rero nijye kubabwira umugabo witwa ngo Ruhaguro Ruhima yanyampiye abakwe yasuriye abakwe aragenda abasuriye ngo aragenda arihisha hajya ahantu mu gifunzo ati ibara nkoze mu bakwe nkabasuze none ntabwo nabanga aragenda ajya mu gifunzo agenda yihishamo abona igihe waho ngajye kumva ngo yumva abana bararagiye ariko wagenda nkabaza ba bana nkabaza iwabo yumva abana kwa kundi abana bikinira abana baramubwira bati yateye mu bana muri abandi bati turabuzukuru ba Ruhaguro Ruhima bati yanyampiye abakora agenda ati mbese ibyo nibyo bikibambwa ni ukuvuga ngo rero n'abantu bishe Jenoside ntabwo bameze nka Ruhaguro Ruhima ntabwo iya Jenoside bizabaho niyo wumva ujye kumva ukumva umuntu ari muri Amerika ukumva ahantu ari hehe barimo baramfata aho kuvuga ati bavuga ngo leta ni iy'abatutsi Kagame arimo arije abatutsi mwabantu ejo nagiye Tanzania uhabereka imodoka zirirwa zigenda bisi bayuzuye ibikecuru bagize amahirwe bariga ugasanga umuntu yagiye nk'ubwo afite mwene wahunze ubazambiye ugasanga bakakabanza kugushwara ku mupaka akubwira ngo ngiye Tanzania ntababone bageze mu Rugoro bagiye bameze nk'udukoko ibana bita inkuruta nk'ubwo ngo barahunze ngo bahunze ngo leta y'abatutsi kuba wahundi no kubashyiramo ideoloji aho bakaribe dufite ikibuga cy'indege gike baduhaye ngo baze bafate aha ngaha bahazamura amataje naho haba iterambere ryiza murimo muranyumva abanyarusagara aha ngaha mufite umugisha banki zirahari popirari irahari izo ntuzi zirahari kuba hagenda ugatanga bakaha kredi dore bagiye kudukimuka ukazamura itaje aha ngaha naho kuri buti dore nanjye u Rwanda rwiza nanjye mufuna n'amafaranga nta byo kurirwa abantu bivuga ngo ugiye mu Rugoro ngo ugiye Zambia ngo ugiye he ngo ugiye gukira ngo ukunze abatutsi gusa abatutsi bahe muri iki gihugu nta mututsi uri muri iki gihugu rwose wa mugani si ndobe ati umuntu azi icyo ari cyo niba uzi ko umunyarwanda muzima niba uzi igihugu cyawe igihugu ni icyawe kurera igihugu cyawe shikama no kujya guhabwa Zambia amafaranga ngo ukunge uwe ngo wahunze leta y'abatutsi uri inyuma rwose sinzi iwe byari bimeze havuga ngo byari unyugunyugu ngo biri kuri mu bwonko ibyo birimo gutsindagiramo amafuti gusa ari cyo birimo gukora hanyuma rero reka imana agira ngo mbasangize no kugira ngo mbwire abantu kugira ngo ikintu babanze bakimenye ha
hanyuma uwo ngo ngana no muri 190 ubwo cyo gihe rero twasohima imambo siraza kaza kadusengera naye navuze ngo ndaza kuzana siraza hano namwe mu muri ariko nzana mu bazanira kuko ubu ngo niko gambere niyo mpamvu maranye ubibutse ubika nanshimisha nakoresha igimbaraga zose zishoboka mu gitondo natumbagiraga kwera ko kuguru nagushyize ku modoka saa yine z'ijoro kuwa kane saa tanu mbona zose bandarini ndaza ndaragenda ndagenda ndagenda ndageze mu gihe saa tatu namurize muri kirenge mwana niba kaza kwibuka mu gitondo n'ahari kugira ngo twibuke abacu bapfuye tuniyubake dusangire tuganire ibiganiro byiza cyane byo kubaka u Rwanda muri ukuntu abantu batera imbere aho kurira abantu bari bari mu bitekerezo bidafite ishingiro na rugero rero hanyuma ubwo ngubwo ugaraziraza akajya inyuma yagereza akadusengera akadusengera imana kuko yikora ibitangaza ati ry'aba bantu ndashaka komanda ndamage ari uzaza akabishyira niwe wanshinze abantu kubera ko ndamage nawe yaba afite mesaje ya majoro w'imana ubwo tubaye aho bikeye kubera ko twari dufanye n'abantu bari bakomeye urabona rwa mpunga ari agoronome yari niwe wari ukuriye agoronome w'u Bugesera umukwe we yabaga niwe wari ukuriye conseil de guerre ukurikije ubu abasirikare uwitwa Mudesa wo kwa Garamama bakubise umukecuru uhari witwa Garamama akubitwa n'uwitwa Ringo Ringo dore yamukubise umuhini hano mu mutwe nikubita hasi mama arasa amukubita kuri sima ko aravuga ngo barakishe ibibazo bakijyane aho bajya kujya abantu mbura mutura urumva ariko Imana ikiza umuntu iyo umuntu atarapfa bityo mu gitondo haza umuntu ufite korodirete araza akingura urugi araza azana korodirete zize abakomanda ngo ati hagarara hariya birananira avana na korodirete amukubita iya mbere mvirandi yakubise kabiri numva noneho mbagi ndamubwira kamubwire akajya ngo ngiye kumubwira ko ryoteze menye ntabwo niwe uri umusirikare yicwe ariko niwe uri umusirikare ntabwo biri mu mutima wawe bishobora kumuvamo ngo nemere icyaha nakoze kandi iyo ntaragikoze niba ushaka kunyica nje kugira ntabwo nemere ibyo urimo kugira yumvise mubwira gutya ati ngiye kumwemerera arahura ngo yageze ku nshuro ya munani ararekera arambwira ati haguruka birananira arankuranyije kamungune ariko mama mabwira umukecuru Garamama baramukubise ari umukecuru mukuru ngira ngo abantu mwese muramuzi kwa Garamama baramukubise ari umukecuru kuko baramukecuru yatekamye ni gute usibye kwegera ibyo kwica abatutsi bari ngo bati umukecuru Ringo Karame wateze amino uramuzi ndamuzi ninde ubwo none arabangire ngo ajya ngo umukecuru ajye kwegera abatutsi bayiteze ati hari undi se utari mwebwe sinabonye mujya kugitegura mukaryama hasi baba mugiyeho batari utanga upa urakubitanye uko tugaseka nakubitanye ubwo arimo aravuga ko bakubita nyina arababwira mu n'umukecuru wagiraga n'urwenya wabaga mu bantu bari baratanye ariko umvaga ko umuntu arimo akubita umuntu w'umubyeyi ari mu gihe umusirikare atari umusirikare nk'ubu ibibazo rwose by'ideoloji mbi bagiye bakabiba mu banyarwanda kugira ngo abantu bajye gutemana banamarane ubituma ati mu mubyeyi nk'uriya uze kubyumva ni ikibazo gikomeye cyane ubwo tubaye aho ngaho rero wenda kugira ngo ndaze kanihutishe noneho birangiye bahera ko kubera ko uriya umuhungu wa Garamama witwaga Dr Boy ajya kubibwira Monica Monica niwe uhagarariye Amnesty International ibyo bita muri abato noneho bahita batanga ikibazo muri Amnesty baravuga ati abantu bariya babishe reka noneho tubajyane siraza araza gusengera atubwira ati rero ngiye kubasengera bazabacisha ka Kigali nibacisha ka Kigali bazabica ariko nibo bajyane kiminoroji muzakubitwa n'amashanyarazi ariko ntimuzemere ibyo mwakoze ariko kadusengera siyazi ni umurokore nzamubazana n'umugabo mwiza cyane ariko ubu yari umusirikare kwa Habyarimana impumbi ibintu yakoze ukuntu yagiye atwara abantu bamugize ku murinzi w'igihango yayikangiye ikiremwa muntu niko umuntu muzima akora ni nayo mpamvu ashimwa kubera ko yagize neza niba uri ukiremwa cy'Imana gerageza nawe kugira neza izo nshingano zawe yo gushyira umutima ukajya nk'igisimba kandi uri umuntu ukaba wakabaye ujya mu ntare cyangwa n'umungwe ukagira iyo ngiyo bakagushyira muri pariki bakazajya bagusurirayo ariko niba uri umuntu kuramo iby'umuntu urumva hanyuma rero noneho ubwo baragiye batujyanye ka Kigali ka Kigali batujyanayo batujyana kiminoroji tuyeze kubera ntajya ntwaye ya modoka aho twari dufunga ngo arambwira ati imodoka ifite muri Nyabarongo kibaza nkajye n'umutima rwa mutima ariko bagenda nkajugunya muri Nyabarongo n'ubundi ko n'abantu bapfuye kiri nanjye nkagira nkahitamo nanjye nkarapfa n'aba basirikare bagapfa nabo n'ubundi ko n'ubundi bazatwica rero iyo Imana izarinda umuntu iyo bari nagize n'ubwoba ntabwo mbizi turakomeje na kiminoroji turi kiminoroji tujya ku mashanyarazi ubungubu hari ubwo njya mbabara imitsi nk'uko nawe nagiye Tanzania nkagira ngo wenda n'urwo rugendo nakoze kubera ko wenda nkoresha imbaraga nkihuta ariko hazamo n'ingaruka z'inkoni kubera aradukubise hazanaga ubuhiri bakazana ubufunda kugita ubugomba mbari ubambaye inkweto ikazaturika bakakubita mu mavi bakatwicaza ku ntebe z'amashanyarazi ukabyimba hari ukabyimba umubiri niba uzi uko umuntu ateye agahagarara hariya kugira ngo arebe ko uturika gusa yabona utaragira akavanaho ariko ubwo niko banakubita bakagushyira mu ngorofani bakajya kugufungira ahandi banyambise
ipankaridi cyanditseho ngo ntidendereza umwanzi w'u Rwanda ushaka kumara abahutu mu Rwanda abahutu ndabisha ngo bigende bite kuko namwe ko tubana mu nzi aho yakweze n'icya hari umuntu nta muntu yira n'inzigo n'inzigo ariko umuntu akakwishyamo gusa ngo ni umututsi urumva niba twambitse cyaha niko tugomba kumara abahutu ibyo tubibayemo none rero bazi ko bagiye kwicana inyamata ubwo ni muri 92 baraturekuye baduhaye igipapuro ugasimbuka byinshi sinavuge n'ukuntu nabaye igikondo n'ukuntu irenza hoteli cyampaye icyangombwa cya Burundi cyitwa Burundu Burundu naragifatiye mbura gutura mu kibuga cyitwa Burundu nagiye aho irenza hoteli sisi hariya mbura gutura kwa Sebera niho yakinyandikiye icyo cyanditseho ngo Burundu naragifashe aho nakihanye muri Jenoside ubwo kiragira noneho birangiye rero icyo gihe tumaze gufungura batuzanye Nyamata niwo munsi batwitse niwo munsi bishe anoniyaro katiri bageze mu rugo batugaruka nimugoroba bankurura kubera ko naragwaga bakandira zira mudenge niwo nteraga zira ntuza duze complex vitamin nakwaga nta muntu wawe udahitura aho ngaho ameze nk'umwe nagicuye umudenge akaza kantera aho ngaho baragwisha gatundi ntoniya abandi bari kwansi bashoboye guhunga barongeye batubeshye ngo tugarutse muri akanyonzi tugarutse mu rugo dusubiye mu muhanda udatwaye ibuye ryabaga ari hari Nyanza CDI MRND n'abandi bose mwica wa mututsi naza nkasanga bashyizeho bariyeri barasabye ngira ngo uze nawe umuhungu witwa Marufo w'igahanga ari umuhutu ariko arwa MRND mwica akabarasaba ati muzi icyo wa mututsi ndagenda manutse ngwigahanga ari ku Kigali ndageze Nyanza nsanga bahagaze mu muhanda akugije ifirimba cyagararaho ndahagaze ati vuba amatwi amubwiye nkuriramo freyani ati ejo ntuzazinduke mu ishyaka bagutanze cd na md bavuze ko tugomba kwica none ejo ntuzazinduke nyine niyo mpereza amafaranga ibihumbi bitatu yari ari menshi ubwo nawe mumeneye ubwo mumenye ibanga ariko umva ni umuti muzima kuki zambwiraga ko ngewe bashaka kunyica murumva ukuntu umuntu agiye umuti bayiriwemo hariya barimo baracyura imigambi naho ngaho bose babigisha narusagara aho ngaho barabigishaga ntabwo asaba bigishaga gutema imitungo ntabwo cyangwa abanzi bo turabiziranyeho abana nyirukanye ndabazi aho tukamagara hano igisunzu nari muku rero umuntu akaba agatagisi umuntu ari inyuma sinamureba gase ndaze wenda ndababwira nka babiri aho bamvumbuye mvuye kwa byemera none ubwo ngubwo uwo muhungu gake mu gitondo singenge abagiye mu gitondo bose bakabambura bageze noneho nubwo bamfata barantwara bagenda bakubita ku modoka twarasinze banjyana kurambuka kwa Placide baragenda ubwo nabacyuye banyambaye amafaranga imodoka bagenda bakubita ibirahure twatsinze inyenzi yego ubwo turagiye tugeze kwa Placide bakuramo babwira umuhungu wakora abati dusezera uriya mututsi avanamo umuhini w'isuka bagiye umuntu yakuri umuhini bati uri umuhutu ni umuhutu bati dusezera uriya mututsi bati sohoka mu modoka ahuruza umuhini n'amaboko yombi arakubita mpagaze nikubita hasi ajya gusubiza ngo batatse barongeye barangire bateretse kuri vo amafaranga nayahawe n'umwana niyo nzima avuga ni mwana wa mugore ndikwa kiutagara ko gatiki wapfuye niwe wampaye amafaranga yo kugira ngo ushyiremo risansi kugira ngo mbone gutaha ibyo byose bibaye aho ngaho ubwo murumva ni ibintu kandi hagiye n'imana narapfa nubwo ari ibintu baga barateguye kera bari mu mayira ariko ntihagiye abantu bajya kubeshya ngo ngira ngo habiye n'imana ngo ntibatumire ngo jenoside iba no ntabwo ari byo ni ibintu babigishije barabyigishwa none izo mbwira nka Nirungwa yajya hariya mu Butare agashyiramo abasore b'abahutu hano mu Butare bakagenda bagashinga imitumba muhira yabagezeho njinja gusa ibyo bari mukoreye abigisha advance mu mitumba rimwe isho gucishamo umuhoro rimwe ukwiga uko bazatega umutuzo heri konsense ntiyatuyoboraga niyo konsense aha ngaha ariko bamaze kwica abatutsi naragiye maze kurokoka naragiye aho nsanzwe mu rugo hariya mu nzu harimo inka eshanu buri cyumba cyari kirimo inka gusa ubundi bari bari inyama ariko zarya gusa hamanitsemo ibi nyama ntiyibyo gusa ibyo ngiye bintu bidafite ishinyamujyi noneho ubwo ngubwo ubwo turagiye aha ngaho nibwo bahera ko barandika hakiri iminsi barongeye baramfata dore noneho ngiye basabye ko banyica ngo natwaye idarapo rya CDI mpamaze kuba hariya kumugenda barangwa bati hagarara mpasanga majoro umusinga bati uyu mututsi ni inyenzi none turashaka ko aduha idarapo rya CDI yatwaye ndashoberwa bazi kugira ngo abantu bagushinze hari n'abasirikare n'iki byose ubwo bari nashaka intandaro gusa kugira ngo banyice ndakubwira rwose mu majoro ndakubwira ati nkubwire ndamureba uwo mugabo nawe urabizi ba data barapfuye muri 1936 niba nanjye igihe cyo gupfa ubwo mu nyice ubu naraje mpagarika imodoka ntidendereza birimo abatutsi n'abahutu 18 ndagenda hariya ku idarapo ndarifata ndetse kugira ngo ndigere gutiza umugabo arandeba turi wa mugani bashobora kuba kubishyira
Muri mu kwinjira barapfa.
yabaye ndabuma tugiye kuri bashiki bacu nimugende yatu nabarekaga nahara mu gisunzu nimugende batubona abakobwa batangiye kwambara amapantaro ntibabitarabibona bafite amapantaro meza bagubisemo noneho n'umukecuru wacu umukecuru wacu twasunitse inyuma arenga umuhanda wa gatanu hari hari etaje niyo twasunitse inyuma tumara kuri uwo muhanda usunika ngo ujyane nka mu idiri iwe yagiye inyuma imihoro yaramye abandi bamaze kugira ibyishimo impuzane nyinshi cyane ko bakibagwa n'ibyo bagiye gutega noneho tuguma aho ngaho ariko nta musore nabonye wo kwa prasidi ntibari turi kumwe hari abantu iyo batari wowe hariyo ni murumuna wawe ko hari abantu makumyabiri na batatu niba nawe wari utarajya muri kariya kazi ariko hari umuntu w'umuvandimwe wawe twari turi kumwe sebwa tuba ni wowe twasigaye kudutwara tugira mu rugo iwacu kujya kunywa amazi ufite amapantaro y'amakoboyi nayo inambaye ane ndayafunga ngize gute duhaye n'abandi twari dufite imodoka dufite amafaranga nta kibazo n'umuntu uhaye amafaranga hari ayo nahunganye hari ayo twasize mu nzu ibintu by'ishyamba twashimira araza ati mukajya agakamba mihangane nagirahe ati niba abantu bangana gutya ntabwo bashobora gucika barabica ati dore abana banjye barabishe batemeye mu masaka ati none namwe barabica tumanutse iyo umuntu imana izamurinda ndahuma mu ijoro ndahuma gutya ndahuma mbona ntabwo ndeba mbwira rw'ubuzizi ndabwane ntabwo ndeba mukuru wanjye niwe nakurikiraga aransunika mu gihuru abantu baje guhembe kwa Nyandwi amubita mu gihuru umufata ngufata gutya mu maso arambwira afite icyuma ati ndakwica aho kugira ngo abahutu bakwice ndasiga nkwice wenda nanjye banyice none abwiye gutyo ndongera ndareba twambutse umuhanda twikoje duciye mu mucyamo hariya no hariya kwa baruta bagishe dusimbuka intumbi z'abanyarwanda turayitura twese kwa garamama kwikubiza mu gahanda gakajya kagusunze yaya dusanga noneho bariyeri biteye ubwoba ati ngabo hari abantu bafite ubwoba ntituzi iyo tujya turirukanse rero sasa abantu barirukanse bari abantu bose bajya kumva abantu barahonda numva abuzizi barimo baramwica bavuga ngo bamushoferi baramwishe noneho jyewe niba hari sinzi aho ntibaza ko turi kubona umusirikare ariko njyana umusirikare ndakizi cyangwa ushobora ntagikuze mpagarara ku nsina mu mwijima ndagenda gutya nkurira ibikoma mu masaka ibintu by'ibijyayo sinirukanka abandi bakomeza kwirukanka kubera ko n'umuntu ahuzagurika umuntu akumva ahantu urimo kunyura abageze bagenda kwa njyewe usanga ndamufata fatana n'umukobwa wo kumufata ubita ngo muri mashoti utagakobwa ndabafashe nubwo nawe kukumva umuntu wumva mbasize iruhande rwanjye babandi bose barabishije barangiza dushaka umuntu uba barangije kubica dushaka umuntu dusohoka muri amasaka reba hano muri rukoro niho biciye ba data umuzere nkuru nziza yavugaga kugira ngo tuzagire ngo hembe byambereye ikibazo byateye ikibazo gikomeye cyane twagombye bitandukanye ukumva uri nko mu yandi mahanga tuzamutse mu butare turaje tumanutse umuhanda no kwa komanda basanga jean paul kwa komanda habyarimana hari marayinda duca mu rugo baduha amata bari bafite inka yatwaraga amata nk'imodoka ya minibisi kubera ko yatuye i Remera afite inka y'inzungu yatwaraga nk'amajerekani abiri ya mata yose kubera ko najyaga i Kigali amata yose abiri z'ubudomora nizo bavanye ku kiliziya amata hariya babiruzi amuhaye mu kadomora k'ikarito eshatu handitseho Canada ndakigukije ndanyoye n'abandi baranyoye noneho atereka mbahe ateze mu gihe tugiye ku kiliziya turagiye tugiye kuri uyu muhanda wo kuri leta baramfashe sebagenda barambutse nta mukobwa bati ntibagende ati bane bariya bagiye kubica urumva ko bari babizi ati bagiye kubica ati guma nguma ahangaha mbareza akajya kandi mushyire ba bana b'abakobwa b'iwacu kuko numvaga inzara yabishe ngaho ntariko ngo baje kubica mpamya aho ngaho ndagenda njyana nk'hariya hari ikibuga cy'umupira cya Mugesera hari agahuru kari karimo ndagenda ninjiramo k'umufatango umufatango ndagenda nshengeramo n'ibifite igikoti cy'umukara ndagihinduriza noneho inyuma hari umutuku aho umukara hagiye inyuma mu gace gato mw'abantu umwe ni ibintu bibi cyane binagayitse kubona ingabo zishinzwe kurinda abantu buriya umusirikare ashinzwe kurinda igihugu n'abene gihugu ariko none ugafata imbunda ukajya kwica abene gihugu ukicyabona abantu muri muri ubwoko bw'abatutsi babagiyemo ngo induru ziravuze abagize gute ubwo noneho abandi nabo barimo barahiga ngiye kubona mbona umuntu ageze inyuma nawe ntibwo agitanda ko kagiye inoti amaze kwica abana abana bo kwa Gana abana ba Gana yabikiye hariya abatera icumu abanyuza mu gutera abana batandatu bose kugira ngo abatera icumu kugira ngo ribanyuremo noneho nanjye ahandi mbi akavuga ngo icyampa ngo umwana w'umututsi w'umusore mwiyicire muri nanjye ribanyuze abanyice noneho nanjye kubera ko ahantu sindi bubone kumvumbukamo ubwo ndagenda ndunama gutya ndaciceka ariko ubwo napfuye nkumva narwaye malariya noneho inyuma yanjye habahishemo umukecuru wo kwa Ruberandinda umugore wa Kayinamura Musazi mukiki wa Butera Roni noneho umwana wa Kayinamura akajya abwira akana k'umugore wa Kayinamura akabwira mama inzara iranyishe ndashaka ati sigaho ati ndaje
umwana agashaka kurira ati sigaho kwa gitanda wabagezemo arabica umuntu wese akabaje n'imitima akabaje imitima none ubu niko barimo batema abantu niko barimo batema abantu nange ngumyema hahandi kugira ngo nyire kwa nose nikabuga bamanuje bikoreye firigo irimo inzoga zirajanuka ubu wa ndabwi ngo gushaka ngo njya batutse babikiye ngo baje ngo ngo babikize ngo n'umuntu waje muzabica baba baragiye baragiye nsigaramo hahandi mumaze kwira mvamo ariko none umva nagize imbeho njya kwa komanda ngo Jean Paul ndumva ameze nabi ndumva narwaye ati njyewe barakunyicana ndabona se nabigenza gute ndabona nti umuntu wampabona inkota mpabona n'itupa ndayifashe ndatyaje inkota nkajya cy'inzara nkabona iragize ndabona ntabwo yigira aho ndayitwara ntabwo nongera kugendera aho ngaho arahanga gusohoka namwe Jean Paul mbabara ntabwo gusohoka njyewe ndagumaho noneho nshyira hariya muri ka kazi k'inyuma ndajya nashyira mu kazi k'inyuma bari barakuye matora hariya Nyamata ubuhande bwanjye ko nashaka kubaha babihanganira noneho hari inyuma bavanaho matora baragenda bazishyiraho banshyiraho matora mbwira Jean Paul ati baraza nawe ibitero n'ibiza uze nko ku muntu wa kane batatu ndabica ariko inyuma mbona yari intuza mbona idirishya ndanyeganyeza gutya yamaye n'amata nkumva afite n'imbaraga ndanyeganyeza gutya ndagwaka ndasohokera inyuma bariya batatu umwe babiri batatu ndabica ndaca inyuma banishwa n'abo hanze ariko wowe ntuze ku muntu wa gatatu noneho uraje bategeko Jean Paul bati ubu ngubu nta bitutsi bihije aha ngaha mu bishyimbo byari bihari bishyirumira kangaho ko kwa ntuntu bari baranamutemye niho bamutsize mu bishyimbo ijo na sekwe navuge rimwe na Habyarimana Simon uwo nguwo atumwira nta Rwanda nta Rwanda niho bavuze ngo ajye kureba imidendereza kwa komanda nta Rwanda baje noneho baje muri ibyo bishyimbo basangamo ntuza uriya mwana rumira kanga baramwica bamwishe numva baramati nta muntu uraha abantu bapfuye neza ati ntawe uwo baba bamukuyeho bajya kuri za matara baraterura bageze ku ya gatatu bageze ya gatatu nanjye ntajya kwisuganya neza n'inkota Jean Paul nawe numva ari inyuma yabo atari gushaka ngo nanjye murange umuhutu ubu bwo murabona rero n'umwana wa komanda ndabona umusirikare ntajya gushyigutsa aha ngaha ati nimureke muve aha ngaha ntabwo nanjye rwose ubu ngubu murabona ibingibi byagira bari ko barasohoka basohotse inama haya amafaranga abaha amafaranga noneho abaha n'ikimasa uriya ntuza imodoka yabo ya komine ntuza uriya wa seseme niwe wari upatitse aho ngaho patiramo ikimasa bakijugunya mu modoka ngo cyo kujya kurya cyo kubashimira yuko mbese baguze umututsi kandi ari umwana mwiza baba baragiye nguma aho ngaho uwo munsi ugeze nimugoroba niko nagiye hano nasubiye kwa komanda noneho nasigaye ndi mu gisumbuye cyo kwanga inzara yari icyaha ndapfa nkandi bari bafite ubundi ajya kwandi hari abantu duturanye ngeze naho mumva inzara yanyinyishe pe ariko ntabwo umutima wageze umbwira ngo reka njye kwaka ahantu nagiye ari nawo munsi bamvuga niko babyemeye byemewe kuri ako kumanda gatara yaramuhaye noneho ndagenda nkumva abantu baravuga ati ari abantu bo kubatera no kubasebirinda bazi reka njye urugero hari kubabyemera ndebe ko wenda barishe umwana ubu ibi ntabwo nabibabwira ahantu bamvumbuye hari n'aho bamvumbuye mu masaka nambaye ubusa idazandiye ngenda nkanarikinga gutya mfite ibintu by'ibipantaro byuzuye inda umubona abantu birya ariko ni umusaraba abantu banyuzemo barimo bavuga ngo amasaka nayo umuhutu ngo abahutu ntabwo nta batutsi ntibaca inyuma ngo murebe ngo bashobora kuba barimo ngo hari uwari umututsi urimo imvura ihise nkajya ngira gutya nkanarikinga gutya ku isaka yamara kuvurukana ngira ngo kubanza byagize bagiramo noneho nkanarikinga gutya baraza bose ubareba n'amazina baratonda abitwa ba mahoho bande niho bari abantu bavuga ngo nashatse ifoto y'abahinyuza nzayibazanira murebe umuntu ituze n'ishuti n'ishuti yanjye murebe umuntu bari basize kugira ngo azabe umututsi nuko noneho bahera ko baragiye ubwo ngubwo njya kubabyemera nanjye kubera ko inzara yanyishe n'ibitotsi ndagenya munsi nakamara amasengeri ari imbere y'irembo ngiye kumva numva agatotsi karantwaye ngiye kumva numva inanga ya saa kumi n'ebyiri numva irimo aburisi imana arimo aravuga amakuru ntangiye gucya mbona hakeye ndabona noneho ndajya hehe nihagararaho ndagiye no kubabyemera mbona abantu bahagaze mu rugo nawe yewe basohotse mu nzu n'imihondo ndabona umurengaho barahagarara barahagarara n'iyo yintu ni we ndabona muhagarara ngo ari mu nzu bati ndashaka byemero n'umuhungu witwa Mahirwe wigaga kuri Setanire ndaza ndabwira niko mpara numva ibitero bavuga ko abantu ko gatera no kwa Sebudida mwabahishe barahari bati yewe batanu ko gatera baraje bati umwana witwa Bagire nka baramutemye ajya kwa Zinjishi bati abandi bantu ko kwa Sebudida na gatera bati biha amatwi yarabatwaye na Minadabu bati barabishe bagata mu musarani ndabona mwarakoze ati none se uri hehe ati nagira ngo wagiye i Burundi ari iki gicuma ibitero biraje barakwishe
no, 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 Rapunzel, I'm not a fool, can't be man. Was I don't know, I'm going to come here. I'm going to go one sheet. No, no, that year, the president of the Sinzi. Dear Kumba, when I know every movie I form a sack. Dear Kumba, what is that? Is it? No one's going to move, nothing will go. I just couldn't say you won't, but she's too mugo, who's in the Matthias. No, where I'm not going to go to the career. He's going to come over and take him. Nemani, because I don't get one who won't like it. No, usi munu nta menye no mugusa ni umukeke rumwe batwaye bishindo bacu nakurikiye mu nkuru sohanu bari baratinye zirano zo kwa gatari na gatano na gahima noneho ngenda gukimvura hise bave gusarura numva umukeke aravuze ngo ayiga mana ngo ukundura umuntu ukuntu je barimo kumuhinga ati niba imana ibaho ntibazamubona uri ya muntu ntago nigeze mumenya ariko yarakoze yaransindije kandi ariko umwe mu byari muri abo bantu yatanga mu kigero sada nabonye amaguru ariko sinabona umutwe ko babikorera ishyimbo ariko yaransengeye yarakoze ko ibyo yakoze yansengeye imana yarikoze noneho ubwo ngubwo ubwo noneho ubwo ndagiye n'icyaha ni noneho ndasohotse nsohotse nsanga uw'imbunda ari hanze ati pa yohana ati ndagufata ndabwira ndabwira ati mbura byemera ati ndabwira muzehe noneho nzanye bino bitewe nanjye bagiye bamwita muzehe kana we yaje uwimbunda ati pa yohana nawe urashaka kumfata amateka bari bavuga ati nimuzane jyewe I don't know what I'm saying. Bati mbona mumufata wawe ndararashe jugu tumanusaho ariko ikintu cyanye cyica abantu na masaka yewe ni ndakuvuga ngo amasaka ariko bizaranyishe uko ndi kwamukira ntabwo kwari ibintu bimiti kubikamfata mu maso ndamanutse manutse hejuru aho bitaga mu byarushagazi mu bivumu no kwa mugabo w'indekwe yeze kwa mugabo w'indekwe nsanga bari ubwebwe aba ijyana ryo kwa kivegure barimo barasara ibishyimbo byo kwa mugabo w'indekwe ukana kamanutse n'imirindi abandi nabo batutse kuri kanazi babandi barimo baravuza induru bati ngo nimumufate mbere ko ndagenda gakeya no kuri ya nsina iri mu kwambwa wende ku munsi rugo ndagenda mpita nkurura amakoma mbere ko ndayifunga negamira ya nsina none ufunga speed y'umutima mpafunga kugira ngo umutima batawumwe bati ntajye we mubonye bagashaka ko baganyira noneho barabirangiye barashakishe nanjye ndonye nsubiye kuri ya nsina gutya bati ariko bashobora kuba mfite imbunda bati mugende gake batura muntu aratugutukuramo umuntu mba mfumureme nyuma ndazamutse nsubiye ruguru ngende ruguru nkasanga imyumbati migufiya mbona bari bumbonye ndagenda njya ahantu kuko umufurege karimo ibintu by'ivubwe mbona hasigara umutwe mbona gati k'umubirizi harimo n'ikinyabwoya nyicira mu bikoro kindebe nanga mu maso noneho yankota ngirambika iruhande igihe nkivuga ngiye kubona ngo iruhande rwanjye hari umuntu ufite umuhoro ari makenguta gukenda abantu bumwe rwose amuyeho ariko kubera ko abantu bose baba hari intumbi ndavuga najya kureba arareba ko umuntu ari muzima nangiye inkota ndayimushyira mu maso nanjye ndavuga ngo ndamutahana byanze bikunze ntabwo nigeze ngira umutima wa gihaha numvaga mvuga ngo ubu nanjye ndamwica noneho ahera ko naharangaje gusa ngiye kubona mbona aragiye ariko aragenda imana iramunkize ba bandi barahize barabuze wawe unageze ku gahenda reka nawe mwumve ndagiye gusoza reka mbicemo igice wowe ntegeze ngo ahembe ko ariya mbunda yari kuza abashyira ndarimwe batari ko imbunda murashinge bati ntidendereza batadukitse kidage ntabwo muzi ubwo ni bo barundashe bamukira hariya no kuguru bakubanduye baba bamuciye ukuguru aba arapfuye nawe ubu kuba kuragiye uwo munsi ni ko kugenda ku buzima bwanjye ubwo imana iramuhana
Ariko murangisha magana atanu bati ntawe ni gore magana atanu
tatanga matenje kuya ngai ari ku mashuri turasanga abantu baguma burira batuga yende nyuma gana tatu bajamu nta muntu wagira kugirira imbuwe tuba ntangara kare turagi yatugeze nkara ni bireko akarembera bavamo baje kugisha n'abantu mu migende bana ndiko kugenda mu bukundi kuko barisha hari ibi bana ndiko kugenda kuko bitagenda bati nta mafaranga ndabura se buriyo mu nyica nindi batwara bari kubatwara ndabajyanye kubera ko imana yagiye bamwe ni mugende kidaje kidaje ni wayana ni umuntu w'umugabo arambira ati reka bigire imbere mu bwiri ndabura se urashaka muri kida ati gire imbere nigire imbere ati najya mu nsaba imbabazi ati cyagiye ubuguru bagucye cyagiye twagurushaga ndabona rero imbabazi irimo kumusaba imana yaguhambye ko yandenganyaga none ubwo ngubwo ngo nta zindi mbabazi nakwima ubwo ni igihano ishyiraga guhamye imana yakiguhamye ibereko urumva rero nsoza nshoje kugira ngo mbashimire nubwo nasabye umwanya kugira ngo mbahe ubutumwa bukeya mbise n'ubundi zahari n'ubundi zayibabwira kubera ko nkiriho ndashimira nyakubahwa perezida wa repubulika n'ingabo za RPF arizo zabaye RDF umutekano badukorera bakorera abantu bacitse ku icumu ukuntu badufashije mu bantu bafite intege nkeya haba kububakira haba mu kwiga haba mu kwivuza rwose iyo mesaje muramumbere idendereza John inzira y'umusaraba murayumvise hari n'abandi benshi nabo bafite ubuhamya nka buriya ni byiza ko tubisangira ni byiza ko tubimenya ariko nanone ubu abantu ni inshuti ni abavandimwe ntekereza ko nubwo yajyaga avuga ati ibi n'ibi turabyibukiranyaho nta rundi rwango rurimo si byo byo nta rundi rwango rurimo ni rwa rwenya rw'iterera ariko nta rundi rwango rurimo umunyarwanda yarayigishije yarayisobanukiwe arayizi twese tuzi neza amacakubiri ko byatugejejeho nta munyarwanda ni na byiza leta yacu bitwigisha buri munsi ko nta muntu wakongera guhembera ingengabitekerezo twubake u Rwanda twifuza twubake dukomeze twibuke twiyubaka munyemerere tugeze ku musozo mbere y'uko tujya ku musozo twakire ijambo ry'umushyitsi mukuru munyemerere nakire umuhanzi Galasi yongere aturirimbire indirimbo hanyuma tugana ku musozo ariko tugeze ni heza ndetse n'aho tugana nuko niyo mpamvu nakoze indirimbo icyizere cyo kongera kubaho kandi tukabaho neza Thank you.
nyuma y'ubutumwa bwiza nyuma y'ibiganiro byinshi byabereye hano byubaka
abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi bubaka Abanyarwanda kugira ngo mutwemerere tubahe uyu mwanya mudusangize ubutumwa batugeneye kuri uyu munsi. Murakoze nyakubahwa muyobozi w'Umurenge wa Nyamata twateraniyemo uyu munsi, inzego z'umutekano zitandukanye zifatanyije natwe, abayobozi b'imirenge itandukanye igize akarere ka Bugesera, nararibonye yacu muzeyi inkuru nziza, banyakubahwa bayobozi mu nzego zitandukanye, bavandimwe, nshuti, babyeyi bo kuri uyu musozi wa Maranyundo, nagira ngo nanjye mbaramutse. Ndashimira cyane uyu mwanya mpawe kugira ngo mbagezeho ubutumwa bw'uyu munsi mpawe n'ubuyobozi bw'akarere ka Bugesera, bayobozi batandukanye nk'uko musanzwe mubimenyereye. Mu bihe nk'ibi najyaga nzana ubutumwa bw'umuryango Ibuka, ariko mbanje gushimira Bwana Musengimana kuko yabudutangiye. Mu izina ry'ubuyobozi bw'akarere ka Bugesera ndagira ngo mbakomeze kandi mbihanganishe muri uyu mwanya tumazemo utoroshye, ariko kandi tugomba gukomera. Turibuka ku nshuro ya 28 Jenoside yakorewe Abatutsi. Akarere ka Bugesera karashimira Umurenge wa Nyamata kandi nanone karashimira Akagari ka Maranyundo, kagashimira Urumuri Family yo kuri uyu musozi wa Maranyundo, ndetse kagashimira abaturage batuye hafi hano bafatanyije n'inzego zateguye iki gikorwa cyo kwibuka mu buryo bw'umwihariko ndetse butari busanzwe, aho uhagarariye Urumuri Family yatubwiye ko ari ku nshuro ya mbere. Turabashimira cyane imbaraga zakoreshejwe kugira ngo tubone ibyicaro nk'ibi, dutege amatwi ubuhamya twahawe. Ndashimira kandi abaduhaye ubuhamya, ntabwo byari byoroshye kuko buri wese inzira yanyuzemo, aho yatangiriye n'aho yarangirije, numvise ko bitoroshye. Turashima. Ndakubaha muyobozi w'Umurenge wa Nyamata, banyacyubahiro mwese muteraniye hano. Akarere ka Bugesera ntabwo kigeze koroherwa na gato ku birebana n'imyiteguro ndetse n'imikorere ya Jenoside yakorewe Abatutsi, kuko kari mu turere tw'igihugu twabayemo Jenoside mu buryo ndengakamere, aho yageragejwe kuva mu myaka yabanjije nk'uko Muzenkunziza yabitubwiye mu mateka, bikaba ari nayo mpamvu akarere ka Bugesera kagira ibihe bidasanzwe no gushyigikira gahunda zo kwibuka mu buryo budasanzwe. Ni inshingano akarere kemeye kandi kagomba kuzuzuza nta gushidikanya. Akagira kati twihanganishije abarokotse Jenoside by'umwihariko, kuko muri ziriya nzira abazize Jenoside banyuzemo akarere kabyumva cyane,
kabyumva cyane kuko amateka yaranze akarere ka Bugesera n'urwibutso rutazibagirana haba ku mateka haba ku karere ka Bugesera nk'ubuyobozi ndetse haba ku gihugu ndetse n'isi muri rusange. Hakaba hari gahunda yo gukomeza gufata mu mugongo abarokotse Jenoside nk'uko bisanzwe, ndetse hakaba hari gahunda yo gukomeza kubana mu bikorwa byo kwibuka uko imyaka izagenda ishira indi igataha. Hari byinshi kandi akarere gateganya gukora, kakaba kifuza ko buri wese nk'umuturage w'akarere yabigiramo uruhare, ariko cyane cyane kisabira abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi ko mu gitabo kigiye guhurizwamo ubushakashatsi kuri Jenoside yakorewe Abatutsi hazatangwa umusanzu uzasabwa ku bafite ubuhamya, yaba Ntidendereza, yaba Mukamarutoki ndetse n'abandi. Ariko kuko ari amateka, nubwo tuvuga ko ari amateka ya Jenoside yakorewe Abatutsi, hifuzwa ko n'abayikoze bakabyemera ko barahari. Twahoze twumva umurinzi w'igihango nta mfura y'ishyari, hari n'abandi. Ayo mateka azakusanywa yandikwe kandi azatanga ukuri kuri mu bantu. Nganisha ku musozo, hari icyo nifuzaga kubagezaho nk'abaturage bo muri uyu murenge, nk'abaturage bo mu kagari ka Maranyundo by'umwihariko. Ni uko mu gihe tuzaba twibuka mu bindi bihe, twifuza ko urubyiruko abana bato bakibyiruka batigeze babaho no mu bihe bya Jenoside yakorewe Abatutsi, bajya bumva, bajya baza bakicara hano bakumva ibi biganiro, bakumva aya mateka ya Bugesera ndetse n'ay'igihugu muri rusange. Yamani wa hano, nyakubahwa Yamani Ntidendereza w'umuryango wa RPF Inkotanyi, ni nawe uyoboye igihugu, arabakunda, turabizi, tuzi uko mukorana inama, tuzi ibyo mufatanya gukora, tuzi ibikorwa mubanamo kenshi. Ni nayo mpamvu kuba yavuze kuriya habaye mu kwisanzura cyane, ni ibyo yari asanzwe ababwira, nta gishya yababwiye. Turifuza rero ko hariya mu ngo iwanyu tujya tubwizanya ukuri, ntakagire hajya ujya muri mu kubeshya abwira umwana atari ko noneho ibyo bavuze. Oya, umwana iyo ahibera yari kubyumva nk'ukuri. None kuko ataje, nidutaha tujye tubabwiza ukuri. Hari ikindi twifuza ko twabona amakuru ku hantu hagiye hajugunywa imibiri y'Abatutsi bishwe muri Jenoside. Abatutsi bari kuri uyu musozi wa Maranyundo, kuva ku umuhanda wa gatandatu kumanura ku muhanda wa gatanu, wa kane, yari imihanda arituweho n'Abatutsi benshi, turabizi. Hari ku muhanda wa Leta, hari ruguri ku Gahembe, hari mu Rusagara, hari kugeza no hepfo mu Kiyogoro, hari hatuye Abatutsi. Abo Batutsi abenshi barishwe, hari abarimo imiryango yabo yazimye, kandi hari n'abiciwe mu masambu yacu hano hafi. Twifuzaga ko rwose nk'uko abarokotse Jenoside bafunguka umutima bakabwiza ukuri abitabiriye, ni byiza ko rwose abantu bakumva ko gahunda ari ukubaka igihugu, ariko abantu bakubakira igihugu batubakiye ku mbereka, batubakiye ku mutima ufunze, bavuga utari ku muryango wo kwa runaka wazimye. Tuzi, tuzi aho babataye muri tuwareti. Nyamuneka nimureke tubyumvikaneho, tubibwire Gitifu, tubibwire umuyobozi w'umudugudu, tubibwire Ceyamani, bari abantu tubashyingure mu cyubahiro. Kuko Munyarwanda yaciye umugani ngo uvuga ngo icyo ariko nari nana wanditse kuko ntacyo bitwaye irabanza, icyo nakoze igaheruka. Uwo mugani rero abantu bateguye bagakora na Jenoside bumvaga nta kintu bitwaye,
numvaga nta kintu bitwaye numvaga kuko bari barayigishijwe bari barabwiwe ko umututsi ari inyamaswa umututsi ari inzoka umututsi ari umugome umututsi atari uwo kubaho umututsi atari uwo guhabwa agahenge birigishwa byigishwa mu mashuri byigishwa mu bana byigishwa mu bantu bose birakorwa kuko umututsi atangwa na leta umuturage arabyemera ariko uyu munsi aho turiho kutuvuganira ukuri duhana ubuhamya tugahana amakuru tukagaya abantu bakoze jenoside hakagawa umuntu abaturanyi be bamupfiriye mu maso nta kintu akoze ahita avuga ati ntacyo bitwaye irabanza icyo nakoze igaheruka uyu nta mfura y'ishyari turamuvuga mu gihe cyashize yari mu bwoko bw'abahutu ndetse bafite n'imbunda bafite umwanya ukomeye ariko yaragerageje aravuga ati reka byiburana na senge ese ko ntacyo bitwaye ibanza icyo nakoze igaheruka niba wari uriho mu gihe cya jenoside wakoze iki uyu munsi rero turimo turarwana n'ingaruka z'uko abenshi mu baturage bo mu kagari ka Maranyundo bavuze ngo ntacyo bitwaye nibabice ariko uyu munsi nubwo tutarebwa mu mutima n'umuntu mutima wawe wongera kwirebamo ukavuga uti nyamara rwose ibyo nakoze iyo nza kuba hari icyo nakoze uyu mwanya nanjye mba mvugwa neza uyu mwanya nanjye hari urwego mba ngezeho rwo kutagira ipfunwe n'ikimwaro ariko turashimira leta yacu y'ubumwe ko yarabirebye isanga ntabwo yakubakira ku mujinya abari barokotse jenoside bari kurwana no kwihorera n'ibindi nyakubahwa perezida wa repubulika dushimira cyane ajya abivuga akabigarukaho mu biganiro bye byinshi mwumva yarabarokoye arongeye arokora igihugu afatanye n'inkotanyi araziyobora ariko na nyuma yo gufata igihugu aravuga ati aba bantu bose ni abanjye rero tugerageze bayobozi baturage b'akagari ka Maranyundo tugerageze tugere ikirenge mu cya leta yacu y'ubumwe turwanye ingengabitekerezo ya jenoside twubakire ku kuri rwose barokotse jenoside turabashimira cyane kuko bo barayobotse barabyumva cyane twese rero kuko igihugu cyacu cyaduhitiyemo umurongo mwiza wo kuba umwe niyo mpamvu ntawe ukwiye kugendera inyuma y'uwo murongo cyane cyane twita ku babyiruka nongere mbashimire urumuri famili kuko rwose iyo iwanyu hazimye amateka y'iwanyu akibagirana burya nawe ntuba uzwi burya nawe ntuba uvugwa ibyo wakora byose ntabwo umuntu amenya inkomoko yawe kandi abantu bishwe muri jenoside yakorewe abatutsi bari bafite indangagaciro nyinshi arizo urumuri famili igomba kubakiraho bagiraga ubutwari bagiraga kwihangana bagiraga urukundo rwo gukunda igihugu ndetse no gukunda abandi no gukunda ababo ariyo mpamvu natwe nk'akarere ka Bugesera uyu mwanya tubatangarije ko tubashyigikiye muri ibi bikorwa ko nta munsi n'umwe tuzigera tubatererana cyane cyane mu bikorwa byo kwibuka ndetse no mu bikorwa byo gufata mu mugongo abarokotse jenoside yakorewe abatutsi ntegera nsoze nongera kubakomeza kandi ngira nti twibuke twiyubaka murakoze cyane ku magambo meza tanga ihumura tubwiye nk'uko twababwiye cyangwa nk'uko gahunda ibigaragaza tukaba tugeze ku musozo w'iyi gahunda yacu mbere y'uko dusoza icyambere turashimira buri muntu wese wabashije kuza kwifatanya natwe inshuti abavandimwe abaturanyi mwakoze cyane kuza kwifatanya n'akagari ka Maranyundo kugira ngo kera bahoze bababwira ko hano yari sekiteri Maranyundo niho abantu benshi
ariho nabaharukukiye turabashimiye cyane rero buri wese mwanya yafashe mukomeze kubizirikana ndetse ni igikorwa ngarukamwaka tuzajya dukora igihe icyo ari cyo cyose cyabaye mujye muza dufatanye twibuke abavandimwe ababyeyi inshuti abavandimwe bacu abaturanyi ntacyo byaba bitwaye rwose hari amatangazo dufite agera kuri atatu itangazo rya mbere igikorwa nk'iki kirakomeje mu nzego zitandukanye mu murenge wacu wa Nyamata ku itariki enye umurage uzibuka enye z'ukwa gatandatu kwifatanya nabo byabashimisha ku itariki cumi n'ebyiri hazibuka akagari ka Murama ngo ni cyahoze ari umurenge wa Murama nayo ngira ngo iziruka kwifatanya nabo rwose nibyo bifuza nk'uko nabo badusabye baje kudufasha no kwifatanya natwe ku itariki 26 azibuka akagari ka Kanazi ubwo nabo kwifatanya nabo bizabashimisha kandi ntekereza ko hari benshi nk'uko hari bamwe tutazi naho baguye kubibukira ariho hose byose byabahesha agaciro biragoye gutandukanya Maranyundo na no kwirebero na Rukora nk'uko bahoze babivuga rero hari gahunda yo kwibuka nanone Kibenga tangazo ryatanzwe n'ubuyobozi kwifatanya nabo ngira ngo igikorwa giteganyijwe gahunda iteganyijwe ejo ku itariki 22 izabera igikorwa cyo kwibuka kizabera ku irebero rero twese hano turatumiwe cyane ko yaba ababyeyi yaba inshuti twahoze tubivuga batanze ubuhamya abantu benshi bari bahari hazabanza rero gushyira indabo kuri kiliziya nk'uko byabanje ariko nyuma igikorwa saa tatu gikomereze ku irebero ubwo rero ku rwibutso nidushyiraho indabo abandi twakomeza no ku irebero nta kibazo naho turatumira igikorwa rero giteganyijwe ejo ubwo twese nk'abaturage cyane cyane abaturage ba hafi b'umurenge wa Mayange ndumva twese dutumiwe dusoza munyemerere twakira umuhanzi Jado aze aturirimbire indirimbo ituganisha ku musozo nyuma rero ubujyane kuri terambere mu kazi iyi ni inkuru y'umubyeyi wabwiraga abana be aho bari bihishe ati bana banjye iminsi icuma ntacyo kurya ntacyo kunywa haba inama umwana ariko nkakuntu ubusa kuko amashereka nanjye yanshizemo dore natwe tumaze kuma tugiye gupfa duhagaze gusa iyaturemye nayiratuze icyo ishaka aba ari cyo kiba gusa mukomere kandi musenge iradufasha umwana muto yarimarira abwira mama ati bwira papa atuzanire ibyo kurya n'icyo kunywa mama we n'agahinda aramusubiza ati yagiye kubishaka kandi araje nyamara uwo bavuga ngo baze kubareba nawe yabaye ibyo kurya by'amafi n'ingona
yajugumwe mu mazi aziritswa amaboko n'amaguru namwe nimwibaza uko yari kuza kubareba subiza amaso inyuma wibuke subiza ubwenge inyuma utekereze bya bihe byo mu ijima Yo muri
uko twakurangije urugendo rwo kwibuka abavandimwe inshuti y'imiryango ababyeyi bacu bazize uko bavutse bagiye tukibakunze bishwe urw'agashinyaguro ariko ukuna muri cumi kubw'imbabazi zawe uyu munsi uko waturinze duhaguruka tuza abari kongera kutujya imbere uhagurukane natwe tugende imbere kuri buri wese waje aha hantu muhe umugisha mu bwo kwitanga hari abaduherekeje hari abaje mwami ari bwo bwa mbere batangiye uru rugendo batigeze babimenya uko bikorwa n'uko bigenda ariko uyu munsi bakaba bahageze nabo abo ukomeze uremeshe imitima yabo bana natwe duhagurutse tugeze mu ngo zacu amahoro kandi ubane n'abarokotse bose kuri uyu musozi twumvise amateka akomeye kandi ni mu gihugu hose ariko ukomeze utujye imbere utwubake twubakike dukomere dukomerere imbere y'ababisha bacu bifuje ko twashiraho ariko uyu munsi ukaba wongeye kuduha ihumure komeze uduhumurize uhumurize abana bacu humuriza igihugu cyacu gikomere kizabashe kubona umurage mwiza turagushimiye kubikoze tubyambaje imana data mu izina rya kristo yesu amen.